zaburi nshya. Nitwa Claude Iyakaremye, ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana batatu. Nahawe ubutumwa n'Imana bw'abantu batuye isi. Ni abatuye isi yose kuko n'ubutumwa burebana n'abantu bose batuye ku isi. Ubu butumwa Imana ijya kubumpa, yabanje kumpa iyerekwa, yabanje kunyereka iyerekwa ubwo nabonaga ndi ahantu mu ishyamba. Nabonaga ndi ahantu mu ishyamba rinini cyane, nabonaga ndi kumwe n'abandi bantu. Iryo shyamba rikaba ryari ririmo ibinogo binini cyane cyangwa se imyobo. Umwobo umwe uzamukamo inzoka nini cyane ifite uburebure nagereranya nka metero 2,000. Yazamutse isa umukara, igihimba kigeze hejuru kigahinduka icyatsi kibisi. Igihimba kigeze hejuru kigahinduka icyatsi kibisi. Biranyobera. Yazamutse idusanga aho twari turi na bagenzi banjye, mbaza niba bayibonye, barambwira ngo bayibonye. Basaba ko dufata amabuye n'ibiti tukayica. Imana irambwira ngo ntabwo mwayishobora, ahubwo ni muyitange kuko itari yababona, muyitere amabuye yikange ice hirya. Ndebye bagenzi banjye sanga bihishe, fata ibuye rinini cyane ndayitera ica hirya. Yerekera ahantu hari ikibuga kinini, mbaza Imana ngo ko shimye ngewe nihishe cyangwa mfite aho twakwihisha na bagenzi banjye, umuntu uri busange muri kiriya kibuga biragenda gute? Imana irambwira ngo nta kabuza uwiri busange muri kiriya kibuga iramuhitana. Hakurya y'ikibuga hari amazu menshi cyane. Ndabaza ngo none se uwo iri busange mu nzu we ntimuhitana? Imana irambwira ngo wisanga mu nzu ntacyo imutwara keretsa uri hanze. Ndangije mbaza Imana ngo none nge nakora iki? Imana irambwira ngo ningende mburire ubwoko bwayo. Ndangije ndabaza ngo ndavuga iki? Biriya nabonye nibyo ndi buvuge abantu barabisobanukirwa? Irambwira ngo ningende mbwira ubwoko bwayo ko iyo nzoka ari Satani. Iyo nzoka ngo ari Satani uzamukanye ubukana budasanzwe. Azamukanye ubukana budasanzwe kuko n'ubundi yazamutse mu mwobo. Iyo nzoka yazamutse mu mwobo ifite umuvuduko mwinshi cyane, ivuduka yirukanka. Imana irambwira rero ngo nimbwira abantu ngo ni Satani uzamukanye ubukana budasanzwe, kandi ngo aje hano ku isi aje kuyobya abantu. Aje ku isi aje kuyobya abantu. Irangije irambwira ngo kuriya wabonye izamuka yagera hejuru ikihinduriza, nuko kuko Satani nawe agiye kwiyoberanya. Ngo agiye kwiyoberanya, ngo nukwiyoberanya kwa Satani kugira ngo abone uko ayobya abantu benshi cyane. Irangije irambwira ngo kandi ngo izayobya abantu yifashishije abahanuzi b'ibinyoma, abigisha bishakira ndamu, ndetse n'abayobozi b'amadini bamwe na bamwe bakoreshwa na Satani, abantu bakaba batabizi. Reka akaba abantu mbasubiremo, Satani azakoresha azifashisha mu kuyobya abantu. Wowe urimo gukurikirana ubu butumwa witonde. Ni abahanuzi b'ibinyoma, abigisha bishakira ndamu zabo, n'abayobozi b'amadini bamwe na bamwe bakoreshwa na Satani, ariko abantu bakaba batabizi. Bafite impano zo gukora ibitangaza bitandukanye, ariko abantu bakaba batabizi, zarakomotse kuri Satani ari uburyo bwo kugira ngo babayobye. Ahangaha wenda ntabwo ndi buvugaho byinshi, muragenda mubyumva mu bice uko bigenda bikurikirana imikorere y'aba bantu uko bazagenda bakora mu kuyobya abantu. Ubu butumwa rero bwitwa hunga udapfa. Hunga udapfa tubisanga mu gitabo cy'Itangiriro, ibice byaho ni 19, umurongo waho wa 15 kugeza kuri 17. Naho dusanga iri jambo hunga udapfa. Nuryumva ntugire ngo nuguhunga muri karitsiye urimo cyangwa guhunga igihugu urimo, ahubwo nuguhunga uva mu byaha ndetse no kwirinda mu buryo bwose. Tudatinze rero reka tubagezeho igice ibikubiye mu gice cya mbere. Mwiriho mwese abateze amatwi radiyo hunga udapfa. Ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, amakuru ari bwibande kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira.
Guverinoma yo mu ijuru iratangariza abatuye isi yose kuba maso ngo amazi si yayandi. Ikuzimu ho ngo nubwo basumirijwe, ariko ngo agatege ni kenshi mu kuyobya no kugusha abana b'Imana. Tubafitiye kandi n'amakuru twakuye mu kinyamakuru Imbuzi. Ni amakuru rero mwateguriwe na Mwuka Wera, uwo mwumva kuri mikoro ninjye Yakaremye Claude. Tubifurije kugubwa neza no gusobanukirwa no guhindukira mwebwe mwese muteze amatwi aya makuru. Tugiye kubagezaho amakuru mu buryo burambuye. Guverinoma yo mu ijuru iratangariza abatuye isi yose kuba maso ngo amazi si yayandi. Ibyo byatangajwe na Mwuka Wera, akaba yarabonye abakristo benshi basinziriye. Bamwe basinziriye mu iterambere ry'umubiri, mu iterambere ry'isi, ubusambanyi bukabije n'ibiyobyabwenge bitandukanye. Ati dore ko birengagije ibyo umwami Yesu yavuze n'ibimenyetso yatanze byo mu minsi y'imperuka. Ibyo nabyo barabyirengagije. Yabatumyeho abavugabutumwa n'abahanuzi benshi, ndetse aranabibandikira. Atariko ntibarakaguka ngo bamenye iminsi barimo. Guverinoma yo mu ijuru yakomeje gutangaza kandi ko ikuzimu hahagurutse abadayimoni benshi cyane ngo bafatirane abakristo batari maso, dore ko basigaye bifitiye amaso yo kureba amafaranga, icyubahiro, ubutunzi n'ibindi byinshi bitazabakiza ubwo nzabasumbira. Birengagije ijambo nababwiye ngo bahoze umutima ku biri hejuru, riri mu Bakolosayi ibice byaho 3 umurongo waho wa 12. Yakomeje avuga ngo ariko mwebwe abanyubaha by'ukuri ntimukurwe umutima n'ingabo zibahagurukiye. Nzabarinda kugeza igihe nzagarukira, mukomeze mwihangane, nzabahanagura amarira yose mwarize. Muzishima munezerwe, muzarya ibyo kurya mutaririye hano ku isi. Yasoje abwira abantu bitwa niko byahoze, kamenyero, niko bisanzwe, ngo amazi si yayandi. Ngo nimwisubireho, ejo mutazamera nka wa muserebanya wahiriye mu gisenge cy'inzu, ngo niko byahoze. Umutwe w'inyeshyamba za Satani utavuga rumwe na leta y'ijuru ukorera ikuzimu, ngo nubwo basumirijwe, ngo ariko agatege ni kenshi mu kugusha no kuyobya abana b'Imana. Ibyo byatangajwe na dayimoni Rwibasira. Dayimoni Rwibasira abitangariza shebuja Satani ati izina ryanjye narivanye mu magambo ndishyira mu bikorwa. Ubu nibasiye abana b'Imana bose, ndetse n'isengero zabo sinzitinya, reka n'ingo zabo nizo shaka. Dore iyo ngeze mu bitwa abakristo, ndabanza nkabereka ko turi muri viziyo, nkababwira ko tugomba kugendana n'ibigezweho. Ubwo witwa umukobwa namubwiye ko kwambara akikwiza ari ibya kera, muteza kwambara ubusa. Hari n'imyenda nabadodeshereje iberanye n'imigambi yacu. Ibyo bigatuma abasore mbagusha mu busambanyi, ndetse n'abubatse nuko. Kuko abadamu nababwiye ko umuco ari uwa kera, kandi tugeze muri viziyo. Ubwo gutandukanya umukobwa n'umudamu biragora. Ubwo abadakomeye bitwa ko bakijijwe nkababoneraho. Nabashyizemo ubujiji bwo kutadusobanukirwa neza ijambo ry'Imana, nkabayobya uburari, nkabibagiza ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umwami wabo cyitwa Bibiliya, rivuga ngo mwiyeze imyanda yose yo ku mutima no ku mubiri. Riri mu rwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Abakorinto ibice byaho 7 umurongo wa 1. Nje nkababwira ko Imana itareba ku mubiri, ireba mu mutima, ndetse n'amadini yabo sinyatinya, kuko iyo myambaro nayibahaye. Si ibyo gusa, kubera iterambere benshi bafite za telefone, bateza kuzibeshyeraho, kuryaryana n'ibindi byinshi, maze hari n'akuma nashyizemo kitwa memory card bagashyiraho za porno. Ibi byose bigatuma benshi bagira abasambanyi. Bamwe basambanisha amaso, abandi mu mitima yabo, abandi bakikinisha, ndetse benshi bakanabishyira no mu bikorwa. Ndetse n'abayobozi babo bamwe na bamwe turabafite. Icyakora haracyariho benshi bananiye, ndacyabashakisha. Saho gusa, iyo ngeze mu ngo naho ndabibasira cyane, kuko umugore muteza gusuzugura umugabo, nkamwereka ko bagomba kuringanira, umugabo nawe nkamuteza kwikakaza mu rugo, nkabafatiraho. Ntibibikwe ko ari n'abakristo. Yewe ibyo mu ngo byo sinabirangiza kuko ari byinshi. N'abana ndabibasira, nkabateza gusuzugura ababyeyi, bigatuma ababyeyi babatuka ibitutsi byinshi cyane, bigatuma ubuhamya bwabo buba bubi, abakabakurikiye bagafata umwanzuro wo kwigumanira natwe. Hari n'ibindi byinshi cyane kandi ndacyakomeje.
ahangaha nagira ngo mbibutse yuko ari umudayimoni Rwibasira. Waba uri gukurikirana amakuru ya radiyo Hunga Udapfa? Ese waba wumva nawe Rwibasira yarakwibasiye? Ese waba ushaka gukizwa ukakira umwami Yesu mu bugingo bwawe? Umwanya wawe ni uyu wo gufata umwanzuro. Ngaho rero nshuti bakristo mukiduteze amatwi, umwanya ni uwanyu mu guhindukira no kwirinda. Tubibutse ko aya makuru mwayateguriwe na Mwuka Wera. Uwo mukomeje kumva kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Ubu ni umwanya wo kubagezaho amakuru twakuye mu kinyamakuru. Turahera ku kinyamakuru Imbuzi. Iki kinyamakuru ngo kimaze kwitegereza ibihisi igezemo, kikongera gushishoza neza ku byavuzwe n'umwami w'ijuru n'isi ari we Yesu Kristo ubwo yatangaga ibimenyetso byo kugaruka kwe. Cyahise kigira kiti, iherezo rya byose riri bugufi. Kiti none nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, kuko ngo hari igihe bizaba bitagishoboka. Kandi ngo nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ibyaha bye, n'ukiranirwa areka ibyo yibwira. Agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Kiti kandi hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abanyabyaha n'abibone n'inkozi z'ibibi bose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire. Iki kinyamakuru cyasoje kigira kiti, igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Shuti bakunzi mwari muduteze yombi, ndabona turi kwerekeza ku musozo w'aya makuru. Ariko mbere y'uko dutandukana, reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize. Guverinoma yo mu ijuru iratangariza abatuye isi yose kuba maso ngo amazi si yayandi. Ikuzimu ho ngo nubwo basumirijwe, ariko ngo agatege ni kenshi mu kuyobya no kugusha abana b'Imana. Twabagejejeho kandi n'amakuru twakuye mu kinyamakuru Imbuzi. Tubifurije amahoro y'Imana, mwebwe mwese mwakomeje kubana natwe. Dusubikiye ahangaha amakuru, tubararakira gukomeza kubana natwe no mu makuru ataha igice cya kabiri. Tubibutse ko aya makuru mwayateguriwe na Mwuka Wera, naho uwo mwumvaga kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Muhorane amahoro y'Imana. Iyi ngiyi ni Hunga Udapfa igice cya kabiri. Hunga Udapfa igice cya kabiri. Ku batarabashije gukurikirana igice cya mbere, mwaza kutubwira tukakibaha kugira ngo mubashe gukurikirana amayerekwa yabayeho. Iyi ni Hunga Udapfa igice cya kabiri. Mwiriweho mwese abateze amatwi radiyo Hunga Udapfa, yumvikanira mu Rwanda hose ndetse no hanze yarwo, ku murongo wa mbere kugeza kuri 15 ku bice 33 bya Ezekiyeli. Wadukurikiranya kandi no ku rubuga nkoranyambaga rwa Bibiliya, /2 Abatesalonike, /1 12. Mu magambo ahinnye ni urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abatesalonike, ibice byaho 2 umurongo wa mbere kugeza kuri 12. Ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, amakuru ari bwibande kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Igihugu cyo mu ijuru kiri gutangaza ko kirakura abakristo bari kurenganyirizwa mu isi kubera ubugome bwa Satani n'abadayimoni. Kuzimu naho harakorerwa inama yo kuyobya abatuye isi yose kugira ngo mu ijuru nibabarimbura bazarimbukane. Tubafitiye kandi n'ibyanditswe mu binyamakuru ari byo Yobya benshi dayimoni ndetse na Hunga Udapfa mu Kristo. Ni amakuru rero mwateguriwe na Mwuka Wera, uwo mwumva kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Nongeye kubasuhuza mwebwe mwese muteze amatwi radiyo Hunga Udapfa. Uyu ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu buryo burambuye. Igihugu cyose cyo mu ijuru kimaze kwitegereza uburyo abakristo bari kubabazwa kubera ubugome bwa Satani n'abadayimoni, cyafashe umwanzuro ko kigiye gucyura abera bose bagataha bakajya kuruhuka imiruho n'imihate byo mu isi. Cyongeye gutangaza kandi ko abanyabyaha ari bo abarozi, abasambanyi, abicanyi, abagambanyi, abanyamagambo n'ibindi byaha by'uburyo bwinshi, abo ngabo inkota y'Uwiteka ivanwe mu rwubati ije kubatsembaho. Umugaba w'ingabo z'Uwiteka kandi aratangariza abubaha Imana bose ko urugamba rugiye kurangira, atariko mukomeze mwambare imyambaro yanyu y'intambara n'intwaro zanyu arizo kwihana, kwirinda, kwizera, muzifate kandi izo ntwaro zibe zirimo amasasu menshi ariyo amasengesho n'ijambo ry'Imana. Arakomeza abahumuriza ngo ntimugire ubwoba, umwami Yesu muri kumwe, atariko nihagira usiga intwaro n'imwe urugamba ararugwamo.
ati ngaho rero mukomeze bagenzi banyu. Reka tunyarukire ku makuru avugwa ikuzimu tubabwire uko byifashe tubifashijwemo na Mwuka Wera. Ikuzimu uwari umumarayika ukomeye cyane witwaga Rusoferi, ubu akaba azwi ku izina Satani, akaba yarakuwe mu ijuru kubera kwishyira hejuru. Byaramubabaje cyane kugeza ubwo agambirira kurimbuza imbaga y'abantu benshi cyane. Ubwo bugome rero yahise abushyira mu bikorwa, kugeza uyu munsi imbaga y'abantu igiye kurimbuka. Ubu ngo afite imigambi yo guhiga abana b'Imana, kuko ngo igihe cyamushiranye kandi ngo ntashaka kuzarimbuka wenyine. Uyu mugambi we ngo azawugeraho yifashishije dayimoni witwa mbajijishe bazatungurwe. Ahangaha reka mbibutse ko mu gice cya mbere harimo umudayimoni witwa Rwibasira. Ahangaha rero ngo azifashishije umudayimoni witwa mbajijishe bazatungurwe. Uyu mudayimoni nawe amutangariza ko azifashisha abahanuzi b'ibinyoma, abigisha bishakira ndamu, ndetse n'abigize abayobozi b'amadini tuzaha impano zacu. Shebuja Satani yahise amubaza ati, uzabigenza ute? Amusubiza muri aya magambo ati, nzafatanya na dayimoni w'ubukene, kubera ko abana b'abantu basigaye bakunda abahanuzi cyane aho gukunda ijambo. Nzabateza ubukene bwinshi n'ibibazo bitandukanye, bajye gushaka abahanuzi ngo bumve icyo Imana ibavugaho. Nibabageraho nzabajijisha, babahanurire ibijyanye n'irari ryabo kugira ngo babakunde. Bityo nibabahanurira ibyiza gusa, ntabwo bazibuka kwihana. Bazanezezwa n'ibinyoma by'abahanuzi bamwe na bamwe bayobye, aho kubabazwa n'ibyaha byabo. Nibo bazahindura nk'Imana yabo, nabo babakoresha ibyo bishakiye. N'abavugabutumwa bamwe na bamwe nuko nabo bazajya bigisha ibyiza gusa kugira ngo babakunde. Bajya bahora babatumira, bibonere ku dufaranga bise ngo ni agatike. Dore ko baba bakunda n'icyubahiro cyane. Ntabwo bazatinyuka kwigisha abantu za nyigisho zituma batuvaho, kuko nta ndamu bazikuramo. Hari na babandi navuze haruguru b'abayobozi b'amadini. Harimo bamwe na bamwe benshi b'abakozi bacu, kandi benshi ntibabisobanukiwe. Hariho abagiye batengwa n'amadini yabo atavuga rumwe natwe kubera ibyaha bakoze, bagahita bajya kwishingira ayabo madini kubera gukunda icyubahiro no gushaka kwisanzura mu gukora ibyo bashatse no kwishakira indamu. Ariko si bose. Abo rero nabahaye impano zo gukora ibitangaza, bakiza abarwayi, bahumura impumyi, bahagurutsa ibirema n'ibindi bitangaza bitandukanye. Hari n'abatazigira ariko bakabeshya abantu kugira ngo babagane. Kubera ubukene n'ibibazo twabateje bituma benshi babagana, bakabakuraho n'utwo bacungiragaho. Bamwe ngo ni amaturo y'ishimwe kubw'ibitangaza Imana ibakoreye atari nabyo, abandi ngo ni igitambo, n'ayandi mayeri menshi cyane. Kandi ntabwo bazi ko natwe tubasha gukora ibitangaza. Byose bazi ko ari iby'Imana yabo. Ntibabasha gusobanukirwa impano zacu n'iza Mwuka Wera kuko baramuhigitse. Ibyo bikoresho byacu byose uko nabivuze haruguru, iyo baje babagana ntabwo ari ubutunzi gusa babakuraho, baranabasambanya. Kandi ntibabasha kubahakanira. Abandi bakabatandukanya n'abo bashakanye ngo ni Imana yabivuze, n'ibindi byinshi cyane. Ikindi, babahanuzi babo iyo bahanuye ngo basenge cyane imbere yabo birakomeye, njye ndabarindagiza nkabisunikira ku gihugu. Aho gusengera ibyo bitero byose ngiye kugaba ku bugingo bwabo, bagahwihwisa ko ari intambara igiye kuba mu gihugu cyabo, bagashya ubwoba nkabatungura batabizi. Satani yahise amubaza ati, ibyo byose wavuze haruguru by'abahanuzi n'abigisha b'ibinyoma n'abanyabitangaza byacu ko biri mu gitabo cyabo ahitwa Yeremiya 5:30 kugeza kuri 34, urwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice byaho 2 umurongo wa 1 kugeza kuri 3, urwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike ibice 2 umurongo wa 1 kugeza kuri 12, urwa mbere rwa Yohana ibice 2 umurongo wa 18 kugeza kuri 19, ndetse na Matayo 24 ibice 24 umurongo wa 3 kugeza kuri 25, n'ahandi henshi birimo. None ntabazagutahura? Dayimoni mbajijishe bazatungurwe aramusubiza ati, sinzatuma basoma Bibiliya, niba nayisoma nzabareka bisomere ahajyanye n'ibibazo byabo bifitiye, ahatuma badutahura nibajya kuhagera nzajya mpita mbateza ibitotsi kugeza igihe tuzabarundurana bakajya bakora ibyaha uko bishakiye, kandi bibwira ko ari n'abakozi b'Imana
cyangwa abakirisito. Nabo abakozi bacu kandi ndacyabongerera imbaraga. Sebuja yahise amushimira ati komerezaho. Mukirisito urabe wumva kandi ube maso. Twongere tubasuhuze mwebwe mwese mugiteze amatwi amakuru yanyu. Ubu ni umwanya wo kubagezaho bimwe mu byasohotse mu binyamakuru. Turahera ku kinyamakuru Yobyabeshi Dayimoni. Iki kinyamakuru n'ubundi kibanze ku myanzuro y'inama yakorewe ikuzimu. Umushyitsi mukuru wari uri muri iyo nama ari we Satani, akaba ari nawe mutware waho, yatangarije abadayimoni abibutsa ko igihe cyabo cyabashiranye. Ati none nimukwira isi yose mu bitwa ko ari abakirisito mubabuze gusenga, kuko mu masengesho ariho bamenyera imigambi yanjye, kandi ni naho bakura imbaraga bigatuma tutabashobora. Ikindi mubateze gukunda iby'isi aho gukunda Imana, kugira ngo bazatungurwe. Kandi abakene mubateze gushaka ubutunzi, mubereke ko Imana itabazi, bihebe biganyire, bityo tuzabafatiraho. Abakire mubateze umurengwe badamarare, abandi mubateze kwishyira hejuru basuzugura abakene, maze bahanganire mu murimo w'Imana. Kandi mubateze ubusambanyi, inzangano, ubwibone bukabije, bagambanirane n'ubujura n'ibindi byinshi Imana yanga, tutazarimbuka twenyine. Satani yasoje ababwira ati ariko rero badayimoni, namwe bantu munkorera, ndetse namwe mwese munyumvira, umunsi wa mugabo wasize amboshye azagaruka, muzashinyirize mupfe kigabo, ntihazagire unyitwaza. Ibyo mbibabwiye hakiri kare, munkurikira mwese muzi ko iherezo ryanjye atari ryiza. Ngaho mugende mukora ibyo nabatumye. Mwene data urabe wumva. Shuti bakristo mukiduteze amatwi, tubibutse ko ari Radio Hunga Udapfa mukomeje kumva. Turacyari ku byasohotse mu binyamakuru. Tugiye kumva ibyasohotse mu kinyamakuru Imbuzi. Iki kinyamakuru nacyo kibanze ku myanzuro y'inama yabereye mu ijuru. Imana, Umwana n'Umwuka Wera baratangariza abatuye isi yose ko abera bitegura bakamenya kurinda agakiza kabo, bakagatwara nk'utwaye amagi hagati mu mabuye, kuko Satani afite ubukana budasanzwe kugira ngo abanyage. Kandi ngo mwirinde guhuruzwa n'ibitangaza, kuko ariho abategeye, ahubwo muhuruzwe no gushaka ubugingo buhoraho. Bati kandi mwirinde ubutunzi bubi buva kuri Satani, kuko bugushije benshi. Barongera kwibutsa kandi ko ubutunzi bwanyu buri mu ijuru, ngo iby'isi mubiharire ab'iyi si. Iki kinyamakuru kikongera kuburira abatarakizwa kigira kiti igihe cyanyu ni iki, mucike vuba mutazabona ishyano. Kandi ngo imbabazi z'Imana zirabategereje, ngo ntimuzi ko amaraso ya Yesu yabacunguye, kandi ngo ateze ibiganza yiteguye kubakira. Shuti bakunzi mwari muduteze yombi, ndabona turi kwerekeza ku musozo w'aya makuru, ariko mbere y'uko dutandukana reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize. Igihugu cyo mu ijuru kiri gutangaza ko kirakura abakirisito bari kurenganyirizwa mu isi kubera ubugome bwa Satani n'abadayimoni. Ikuzimu naho harakorerwa inama yo kuyobya abatuye isi yose, kugira ngo mu ijuru nibabarimbura bazarimbukane. Twabagejejeho kandi n'ibyanditswe mu binyamakuru, ari byo Yobyabeshi Dayimoni ndetse na Hunga Udapfa Mukirisito. Tuzongere guhurira namwe ku makuru ataha. Tubibutse ko aya makuru mwayateguriwe na Mwuka Wera, naho uwo mwumvaga kuri mikoro ni nge Iyakaremye Claude. Muhorane amahoro y'Imana. Iyi ngiyi ni Hunga Udapfa igice cya gatatu. Hunga Udapfa igice cya gatatu. Mwiriho mwese abateze amatwi ubutumwa Hunga Udapfa bwumvikanira ku isi yose. Uyu ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Amakuru ari bwibande kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Umutwe w'inyeshyamba za Satani utavuga rumwe na leta y'ijuru ukorera ikuzimu wagabye ibitero ku batuye isi, uhitana benshi mu duce dutandukanye. Guverinoma yo mu ijuru nayo yatangaje ko ibabajwe n'urupfu rw'abana b'abantu banze kuyumvira. Ivuga kandi ko itazihanganira na gato ako karengane n'ubujiji bukomeje kubera mu isi. Ku musozo w'aya makuru turabagezaho ibyemezo by'inama y'abadayimoni yateraniye ikuzimu iyobowe na Satani. Ni amakuru rero mwateguriwe na Mwuka Wera, naho kuri mikoro ni nge Iyakaremye Claude. Twongere tubasuhuze mwebwe mwese mwahisemo gutega amatwi Radio Hunga Udapfa. Uyu ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu buryo burambuye. Umutwe w'inyeshyamba za Satani utavuga rumwe na leta y'ijuru ukorera ikuzimu
wagabye ibitero ku batuye isi, uhitana benshi mu batuye isi, abandi barakomereka ndetse banashimuta abandi benshi cyane bataramenyekana umubare. Ibyo bitero byabereye hehe? Ibi bitero byagabwe n'uyu mutwe ahantu hatandukanye. Ahambere ni mu ntara yitwa Busambanyi. Iyi ntara yaguyemo abantu benshi cyane tutabashije kumenya umubare kubera ubwinshi bw'imirambo yari ihari. Gusa mu byangombwa byinshi twabashije gukura muri iyo mirambo byari byanditsweho ngo mukristo, muririmbyi, mudiyakoni, muvugabutumwa, muhanuzi n'ibindi byinshi byanditsweho ngo pasiteri, revera pasiteri, bishopu, apotere. Bigaragara ko iyo ntara yaguyemo n'abayobozi. Si yo gusa, hari n'izindi ntara nazo zaguyemo benshi cyane, arizo intara ya Kabari, Bwibone, Shyari, Rari na Cyubahiro. Izo ntara nazo imirambo yari ihari, ibyangombwa twayisanganye bisa n'iby'iya mbere twabanje kubabwira haruguru. Hari n'inkomere nyinshi cyane zakomerekeye muri ibyo bitero. Hari ababashije kugera kwa muganga, abo bari gukurikiranwa mu bitaro biri ahitwa Kwihana, bakahava bimurirwa mu bitaro biri ahitwa Imbabazi. Hari n'izindi nkomere zitamenyekanye kuko zahishe ibikomere byazo. Amakuru atugeraho nuko abo barwariye mu bitaro biri ahitwa Kwiyoberanya bivura magendo. Abo ngabo baraburirwa ngo bagane ibitaro biri ahitwa Kwihana, bitaba ibyo bakazajyanwa ku ngufu mu bitaro by'ahitwa Rimbukiro. Hari n'abandi benshi bashimuswe, ibyangombwa byabo ntitwabashije kubibona, ariko bari bashyizweho icyapa cyanditsweho ngo abapagani. Bakaba bafungiye ahitwa Bupfumu, Bwicanyi, Barozi n'ahandi henshi hatandukanye. Ikibabaje nuko abakababohoje abenshi bari muri ziriya nkomere zanze kwivuriza mu bitaro bizwi, zikaba zirwariye mu bitaro byo kwa Kwiyoberanya bya magendo. Mu gusoza iyi nkuru, reka nihanganishe iriya miryango yabuze ababo, ariyo bakristo, baririmbyi, badiyakoni, bavugabutumwa, bahanuzi, namwe bayobozi mutandukanye. Mwebwe mwese mwarokotse, mukomeze mwihangane kandi mube maso, kuko ngo uyu mutwe uracyakomeje kugaba ibitero bitandukanye. Ndetse n'imiryango irwarije ababo mu bitaro bitandukanye nayo ikomeze yihangane. Ariko nanone sinabura kunenga banze kwivuriza mu bitaro byo kwa Kwihana, bakaba bakomeje kuborera mu bitaro byo kwa Kwiyoberanya. Aho saho gukirira, ahubwo harabaganisha ku rupfu. Reka dukomeze n'andi makuru tubibutsa ko ari amakuru ya radiyo Hunga Udapfa ikorera mu Rwanda hose ndetse no hanze yarwo, ikaba yumvikanira ku murongo wa mbere kugeza kuri 15 ku bice 33 bya Ezekiyeli. Mu yandi magambo ni Ezekiyeli ibice 33 umurongo wa mbere kugeza kuri 15. Wadukurikirana no ku rubuga nkoranyambaga rwa Bibiliya _2 Abatesalonike _2 _1 soma ijambo. Mu magambo ahinnye mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abatesalonike ibice byaho 2 umurongo wa mbere kugeza kuri 12. Reka dukomeze amakuru yacu tubamenyesha ko guverinoma yo mu ijuru yatangaje ko itazakomeza kwihanganira ubwo bugome bwa Satani n'ubujiji no kutumvira kw'abana b'abantu. Ibyo byatangajwe n'umwami w'ijuru n'isi ari we Yesu Kristo n'akababaro kenshi agira ati: mbabajwe n'ubwoko bwanjye naburiye bukaninira, natutswe ku bwabo, ndababazwa ku bwabo, barashinyagurira mu buryo bwose, bamanika ku giti ku bwabo, kandi bikozwe na bene wabo ndabyihanganira, ngira ngo mbamenyeshe aho bagomba gutura. Bariya bapfiriye muri ziriya ntara zagabweho ibitero nababuriye kera kuhava, na n'ubu kandi ndacyababurira, ariko ntibashaka kuhava. Ndetse na ziriya nkomere zishaka gukomeza kurwarirayo. Abarwariye kwa Kwiyoberanya abo mukeka nibo bakeya, ariko abo nziyo ni benshi cyane, kandi bazi ko ntabazi. Abajyanwe bunyago barambarangira inzira bacamo ngo batoroke, ntibabishaka. Umuyobozi mukuru w'iyi radiyo ari we Mwuka Wera aganira n'uyu mwami yamubajije niba abatuye isi hari intara bahungiramo ifite umutekano usesuye. Yamusubije muri aya magambo ati: zirahari nyinshi, hari iyitwa kwihana, kwirinda, kwitwararika, kwihangana, kwizera n'ahandi henshi cyane. Abariyo baratuje, iyo bagabweho ibitero barihisha, bakajya bahungira muri zimwe muri izo ntara maze kuvuga haruguru. Uyu muyobozi wa radiyo Hunga Udapfa yongeye kumubaza ati: none se urateganya gukora iki mu gihe abana b'abantu bagikomeje kunangira imitima, imirambo ikaba ikomeje kwiyongera, ndetse n'inkomere zanze kwivuza zikaba zikomeje kuba nyinshi?
tutibagiwe n'abandi benshi bakomeje gushimutwa n'inyeshyamba. Yamusubije muri aya magambo ati: umunuko ukabije kuba mwinshi cyane ku isi, niyo mpamvu ngiye kubanza kwiyegereza ubwoko bwanjye bwemeye kunyumvira bugaturaho nabutegetse, kandi bakihanganira ibyo bahura nabyo byose. Nindangiza, ingabo zari zirinze ubwoko bwanjye nzikure mu isi, maze ntwike iriya mirambo, nyitwikane na ziriya nkomere zanze kwivuza, hamwe n'uriya mutwe w'inyeshyamba n'umutware wazo Satani. Nzabarimburana, ubundi nzishimana n'abemeye kunyumvira. Icyakora mu gihe nyiri gutegura ibyo, uzemera kungarukira nzamubabarira. N'ubu tuvugana uwangarukira namwakira. Mwene data, imbabazi zawe ni uyu munsi. Ngaho rero nshuti mwakomeje kudutega yombi, tubibutse ko aya ari amakuru ya radiyo Hunga Udapfa. Uwo mukomeje kumva kuri mikoro ni njye Claude Iyakaremye, mu mwanya wo kubagezaho imyanzuro y'inama y'abadayimoni ikubiyemo ahanini imihigo y'ibyo bazageraho mu gahe gato basigaranye, iyobowe n'umukuru wabo Satani. Uyu muyobozi w'abadayimoni n'ubundi yabanje gushimira abadayimoni muri rusange kuri byinshi bagezeho, ariko cyane cyane dayimoni w'ubukene na dayimoni rwibasira na dayimoni mbajijishe bazatungurwe. Badukurikiranye mu makuru yacu ya mbere n'aya kabiri, ngira ngo mwumvishe ibyo bakoze. Yakomeje gushimira abadayimoni bose ati: ariko kandi ndibwira ko mu mihigo mugiye kungezaho iraba irimo ibikorwa biruta ibya mbere. Yahereye kuri dayimoni rwibasira. Uyu mudayimoni yatangiye amubwira ngo: n'ubundi mu gihe cyashize narabibasiye cyane, haba mu rubyiruko, mu bubatse no mu madini sinahatanzwe, ariko mu gihe gito dusigaranye ngiye gukaza umurego, byibuza ibyo nagezeho mu gihe cyashize mbikube inshuro 10 mu gihe dusigaranye, kandi nawe nyakubahwa uzabifashamo, dore ko ari wowe uduha imbaraga. Bahise bamushimira. Hakurikiyeho dayimoni mbajijishe bazatungurwe. Uyu mudayimoni agihaguruka, bahise bamuha amashyi menshi cyane ku byo yagezeho. Ngira ngo twabikurikiranye mu makuru yacu ya kabiri, dore ko ari nawe batezeho umusaruro mwinshi mu gihe basigaranye. Yatangiye babwira ati: murabizi ko hari byinshi nagezeho, ibyo nakubwiye nabigezeho ku kigero cya 85%, ariko noneho mu gihe gisigaye ndashaka kugeza ku kigero cya 98%. Ariko kugira ngo ibyo mbigereho, uranyongerera abandi badayimoni babiri basanga dayimoni w'ubukene, ariko reka mbanze mugushimire kuko yarafashije cyane. None nyongerera dayimoni wo kwiyoberanya na dayimoni cyubahiro. N'ubundi basanzwe bakora, ariko nitujyana tuzatanga umusaruro uhagije. Dore uko nzabigenza: nzohereza dayimoni w'ubukene, nawe azatwara imyuka ye yose, harimo maganya, ari ry'ibyisi na kutanyurwa. Bazibanda cyane kubitwa ngo ni abakristo. Bazagera aho bumve ko Imana ntacyo ibamariye. Bityo nzongerera imbaraga ya myuka yacu, ariyo busambanyi, bwibone, nzangano, kugambanirana, kwiba n'ibindi byinshi. Nzabareka babikore kandi baririmba, bahanura, babwiriza, badiyakona, banayobora. Wa mwuka wera nubageraho agashaka kutuvumbura, kubera babigisha bananiye, nimbona bagiye kutuvaho, nzakoresha dayimoni icyubahiro atume batihana. Nimbona bikomeye, nzifashisha dayimoni bitotsi batangire basinzire. Hari n'amadini amwe namwe ayobowe n'abo twarangije gufatisha, ayayo biranyorohera kubajijisha nkazabatungura, kuko bo ndabareka bagaterana, bakibyinira gusa, bagasirimba cyane, bagacyura umudiho n'urusaku rw'ibyuma, induru nyinshi n'ibikobwakobwa nk'aho baragiye inka. Umwanya wose bakawumarira muri ibyo. Bene abo n'ubundi kuko baba batumiye abigisha bishakira ndamu, nabo bahaguruka buzuzanya na za nduru nyinshi, bakababeshya ibitangaza by'ibinyoma, bakabasomera ijambo ribanezeza, bagasoza babakuyeho n'utwo bacungiragaho, bagatahana amasezerano y'amahuri ngo bafashijwe cyane, ngo umwuka yabagendereye, ntibamenye ko ari njye wabasuye nkabajijisha. Bagatahana ibyaha byabo n'ibitangaza by'ibinyoma, bakabitegereza babibura, bakivovotera Imana yabo ngo irabeshya, bagakora ibyo bishakiye. Hari n'abajya ku maradiyo kwigisha, ndabareka bakagenda kuko aba atari byo bibajyanye, ahubwo bagenda bishakira abayoboke kuko bababwira ibinezeza abantu gusa, dore ko bikundira ibitangaza n'ubuhanuzi. Aho kwamamaza Kristo, ahubwo bariyamamaza ubwabo, babeshya abantu ibitangaza bakora, bababeshya ko ari abahanuzi b'Imana,
ndetse hari n'abamamaza bagenzi babo. Hari n'abakora ibyo bitangaza koko twahaye impano zacu. Abo rero baduhamagarira ba bandi banze kunyurwa n'ijambo ry'Imana yabo, ndetse na ba bandi bafashwe na wa mwuka w'ubunebwe banze gukora, bahera ku itariki ya mbere y'ukwezi bakakurangiza bazenguruka mu byumba byose bitandukanye ngo barashaka kumva icyo Imana ibavugaho, habe no kwihana. Ibyo rero amasengesho yabo ntacyo adutwara, kuko ntacyo abamarira, ahubwo mbahindura nk'ibirara kuko badahugurika. Abo rero ndabajijisha, ba bakozi bacu bakabakoresha ibyo bishakiye. Satani yahise amubwira ngo abadayimoni wasabaga genda ubatware, ahubwo n'abandi bose ushaka uzabakoresha. Hakurikiyeho imihigo ya dayimoni gatanya. Atiki yatangiye avuga ibyo yagezeho mu gihe cyashize, ati amazina yacu nyakubahwa ajyana n'ibikorwa byacu. Ati natanije abakristo bateza umwiryane, natanije ingo z'abashakanye ndabatandukanya, harimo n'iz'abakristo benshi. Natanije abana n'ababyeyi babo, ntuma ababyeyi banga abana babo, n'abana banga ababyeyi babo. Natanije amakorari menshi, bateza kutumvikana, kandi ari ku mudugudu umwe, bakorera Imana imwe, bateza guhangana no gupingana. Aho guhangana nawe databuja, ahubwo bahangana ubwabo. Hari n'abandi benshi cyane natanije n'abanyamadini n'abapasiteri. Ibyo nagezeho byose ndashaka kubikuba inshuro 10 mu gihe gito dusigaranye, ariko cyane cyane ku bashakanye no ku makorari. Sinzatuma bumvikana, sinzatuma bahuza, sinzatuma bakundana. Nzabatanya bajye bahora bahanganye, aho guhura baganira ku murimo w'Imana bahure baterana amagambo. Nzi neza ko nzabigeraho, kuko imbaraga zatumaga ntabashobora ntazo bakigira, kuko batakibasha kwiyiriza ubusa. Nugiye muri ayo masengesho agenda yishakira ibitangaza gusa no gutabarwa kubera mugenzi wanjye bukene na kutanyurwa bamugezeho. Ibyo gusengera ubugingo byo bikora bakeya, bakahava bahuye na mugenzi wanjye bajijishe bazatungurwe. Muri make nuko nzabigenza, uzabifashemo. Satani kubw'umunezero w'imihigo w'abadayimoni bose bamaze guhiga, yahise asubika inama abamenyesha ko bazayisubukura undi munsi. Mukristo urabe wumva. Ngaho rero aho inama y'imihigo y'abadayimoni aho bayisubikiye, bararikira kuzakurikirana imyanzuro y'inama y'imihigo y'abadayimoni basigaye mu gice cya 4, tukazayibagezaho mu makuru yacu akurikira. Aha ni naho natwe dusubikiye amakuru y'uyu munsi, ariko mbere y'uko dutandukana reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize. Umutwe w'inyeshyamba za Satani utavuga rumwe na leta y'ijuru ukorera ikuzimu wagabye ibitero ku batuye isi uhitana benshi mu duce dutandukanye. Guverinoma yo mu ijuru nayo yatangaje ko ibabajwe n'urupfu rw'abana b'abantu banze kuyumvira. Ivuga kandi ko itazihanganira na gato ako karengane n'ubujiji bukomeje kubera mu isi. Twabagejejeho kandi n'ibyemezo by'inama y'abadayimoni yateraniye ikuzimu iyobowe na Satani. Reka dushimire Mwuka Wera waduteguriye aya makuru. Dushimire namwe mwese mwaduteze yombi. Iyi ngiyi ni Hunga Udapfa igice cya 4. Hunga Udapfa igice cya 4. Mwiriho mwese abateze amatwi radiyo Hunga Udapfa yumvikanira mu Rwanda hose ndetse no hanze yarwo, ku murongo wa mbere kugeza kuri 15 ku bice 33 bya Ezekiyeli. Wadukurikirana kandi no ku rubuga nkoranyambaga rwa Bibiliya _2 _1 soma ijambo. Mu magambo ahinnye ni urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Abatesalonike, ibice byaho ni 2 umurongo wa mbere kugeza kuri 12. Ikaba ifite icyicaro mu Rwanda. Intego zayo akaba ari ukuburira abakristo kubw'imigambi mibi Satani abafitiye. Hagati aha ngaha ariko reka mbanze mbasobanurire gatoya, kubumva radiyo ntabwo ari radiyo isanzwe, ahubwo n'ubutumwa Imana yaduhaye dutambutsa mu buryo bw'amakuru, ariyo mpamvu mwumva tuvuga ngo ni radiyo ariko si radiyo isanzwe. Ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, amakuru ari bwibande kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Nyuma y'ibitero byagabwe hano ku isi n'umutwe w'inyeshyamba za Satani utavuga rumwe na leta y'ijuru ukorera ikuzimu, batangaje ko n'ubundi gikomeje kugaba ibitero hano ku isi. Turabagezaho kandi n'amakuru
y'imyanzuro y'inama y'abadayimoni aho bayisubukuriye iyobowe n'umukuru wabo Satani. Ku musozo w'aya makuru turabagezaho ikiganiro twagiranye na Mwuka Wera aho avuga ku bantu bamwiyitirira ngo yabatumye kandi atabatumye. Ni amakuru rero mwateguriwe na Mwuka Wera, uwo mwumva kuri mikoro ninjye Yakaremye Claude. Ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu buryo burambuye. Nyuma y'ibitero byagabwe hano ku isi n'umutwe w'inyeshyamba za Satani utavuga rumwe na leta y'ijuru ukorera ikuzimu, batangaje ko n'ubundi gikomeje kugaba ibitero bitandukanye hano ku isi, kuko bazi ko nta mishyikirano iteze kubaho hagati yabo na leta y'ijuru. Ibi byatangajwe na dayimoni Kirimbuzi, akaba n'umuvugizi w'izi nyeshyamba. Yabitangaje nyuma yaho hakomeje kugaragara imirambo myinshi ndetse n'inkomere mu ntara zitandukanye, ariko cyane cyane mu ntara ya Busambanyi, Cyubahiro, ari ry'iby'isi n'ahandi iheshi hakunze kwibasirwa cyane. Uyu muvugizi w'izi nyeshyamba abajijwe impamvu akomeje kwibasira izi ntara cyane cyane, yasubije ko impamvu ngo nuko arizo zikunzwe cyane, akaba ari nazo zituwemo n'abantu benshi n'abatazituyemo, kandi bafite maneko yacu witwa rari ry'iby'isi, rari ry'ubusambanyi, aho rabashishikariza kuhatura. Ati kandi imbaraga zacu zose zibasiye ikiremwa muntu, kuko twamaze kumenya yuko guverinoma yo mu ijuru ifite igisasu cya kirimbuzi cyo kuturimbura. Ndifuza ko rero umubare w'abantu benshi twazarimbukana. Yabajijwe ahantu yaba afite umubare w'abantu benshi, yahise asubiza aseka cyane ati nawe urabyumva, ahambere ni mu ntara ya Busambanyi, Kabari, rari ry'iby'isi na Kutanyurwa n'ahandi henshi, kuko turaturanye cyane. Kandi rero n'abadayimoni bacu bitwa rari na Kutanyurwa niho batuye, benshi barabacumbikiye. Biranyorohera cyane kubabona, kuko baberetse ko bidahagije gusambana ku gitsina gabo n'igitsina gore gusa, bateza gusambana umugabo ku mugabo, umugore ku mugore, kandi nzanabinyuza no mu madini yabo amwe n'amwe akominikana natwe babyemeze, bityo imibare yabo izagwira, n'impinja ntibazazitinya, yewe n'amatungo nuko nayo bazayataka. Kandi ndacyakomeje. Bene data, murabe mwumva kandi mube maso. Ngaho rero nguko nshuti bakunzi mukiduteze amatwi, tubibutse ko ari amakuru ya radiyo Hunga Udapfa mugikomeje kumva. Reka tubagezeho imyanzuro y'inama y'abadayimoni ubwo bayisubukuraga. Ku badukurikiranye mu makuru yacu igice cya gatatu, ngira ngo mwakurikiranye imihigo y'abadayimoni Rwibasira, Mbajijishe Bazatungurwe, ndetse na dayimoni Gatanya n'abandi bazakorana nabo. Iyi nama n'ubundi rero isubukuwe ikomeje kuyoborwa na Satani. Yabanje kubashimira ku byo bagezeho byose. Mu gutangiza inama yavuze ko imibare y'ibyagezweho idashimishije, bakwiye kukaza umurego. Yahaye ijambo dayimoni Murimbuzi, ahaguruka avuga ati nyakubahwa, urabizi ko n'ubundi twese dusanzwe dukorana, ntacyo nageraho ntari kumwe na bagenzi banjye, kandi nabo ntacyo bageraho tutari kumwe. Iryo ni naryo banga dukoresha ryahishwe babandi bitwa ngo ni abakristo, bahora basuzugurana. Buri umwe wese yumva ko ari we ushoboye gusa, akumva ko impano ye ari ifite uruhare runini mu murimo w'Imana yabo. Ubwo dayimoni wacu kwishyira hejuru akibanira nabo. Nanjye rero niyemeje gukora ibishoboka byose nkongera umubare wabo tuzarimbukana, fatanije na bagenzi banjye babanje guhiga, kuko abo bazajya bangezaho bose nzajya mbarinda hatagira n'umwe ucika, fatanije na dayimoni Kwinangira na Rupinzi. Hahise hahaguruka dayimoni Mbajijishe Bazatungurwe, aravuga ati mumbabarire, si ukwizimba mu magambo, kuko ibyo navuze mbere ndumva bidahagije. Ati nyakubahwa, byidutwara umwanya munini, ahubwo abadayimoni bagenzi banjye bose bampe dukorane, kuko ibyo bakora byose bazabifashwamo nanjye, kuko namaze gufatisha abana b'abantu. Dore ukuntu ngiye gukomeza kubajijisha bakazatungurwa, cyane cyane n'ubundi nzakomeza kwifashisha abahanuzi b'ibinyoma n'abigisha bishakira ndamu, ndetse n'abakozi bacu bihishe mu matorero twahaye impano zo gukora ibitangaza. Ngiye kugwiza ibitangaza byacu muri bo. Ba bakozi bacu bitwa abapfumu bo bamaze kubatahura. Abitwa abakristo ntibagishobora kubagana, n'abagiyeyo bagenda bihishe, bavayo Umwuka Wera akabarondora.
kugira ngo rero tubone abakirisito nuko mu matorero yabo tugwizamo abakozi bacu, kandi ntibazabisobanukirwa keretse abanyamwuka, kandi nabo tuzabaka ijambo. Ikindi, ngiye kwihutisha iterambere ku isi ku buryo rizasiga benshi, abandi bazagendana naryo, bityo abo rizasiga bazahura n'akababaro kenshi no kwigunga kubera basigaye inyuma, bazabana na mugenzi wacu maganya n'agahinda. N'abazirukankana naryo kandi bazagenda bahura n'imitego yacu kubera ibitangaza byacu nzaba nasutse ku isi. Abantu bazabihururira kubera ko bazaba bafite n'ibibazo byinshi, ntabwo bazabisobanukirwa. Hamwe na hamwe hazaba hayobowe n'abakozi bacu. Ubwo aho ni muri ba bayobozi twahaye impano zacu dusanzwe dukorana. Mu matorero atavuga rumwe natweho nzakoresha ba bandi bitwa ngo ni abakirisito baguye, babana na dayimoni wacu kwiyoberanya, bakaba barahanuraga, barerekwaga, bigishaga, banayoboraga, bakaba baraguye, ariko abantu bakaba batabazi. Nzabakoresha babahanurire babasambanya, babasengere babanje kubaha amafaranga, babigishe ukuntu bazabona amamodoka, amazu, akazi n'ibindi byinshi, bajye bahora muri ibyo gusa. Nzabashyiramo amagambo aryohereye yo kubwira abantu. Ntabwo bazatinyuka kwigisha abantu kuva mu byaha, kuko nabo ni abanyabyaha. Nzabakoresha ibitangaza byinshi bitandukanye. Nzabaha ubwenge bwo gushaka amayeri menshi no guhanga udushya twatuma badukururira benshi. Nabo inyungu zabo ni ukubakuraho ibyo babakeneyeho. Nibatangira kubavumbura kubera ingeso zabo, nzajya mpita mbabwira bajye kwishingira ayabo madini, bashyigikire babigereho, kuko bazadukorera neza bisanzuye. Ikindi, nzashyira dayimoni w'icyangiro kuri ba bigisha bashaka kudukuraho abantu, ntibazajye babatumira. N'abayobozi b'amatorero yatunaniye nzabahuma amaso ntibabibone, kuko abo bigisha bacu bazajya batuma abantu banezerwa, basimbuka, bavuza akaruru, baniyongera cyane, n'amaturo akaba menshi. Ntibazamenya ko ari imirambo iri imbere yabo, nibo bazajya bitumirira, abandi bo mbaka ijambo gutyo. Abo bakozi bacu kandi bazajya bavuga Yesu ukuraho imyaku, imivumo, karande, inyatsi, kwishyura amadeni n'ibindi byinshi cyane. Ntabwo bazavuga Yesu utanga ubugingo buhoraho. Mu guhanga udushya n'amayeri yo kubona indamu no kudukururira abantu benshi, harimo nko gushaka imigisha, amahoro, gukira indwara babishakira mu mazi no mu gitaka bakuye ahantu runaka nko muri Isiraheli n'ahandi n'ahandi, n'ibindi bimenyetso n'imihango itandukanye. Ntabwo abana b'abantu bazasobanukirwa, kuko bazaba bari kumwe na dayimoni mbarindagize. Bazagira ngo ni Mwuka Wera ubakoresha, kuko bazababwira ko ari iby'Imana. Ntabwo bazasobanukirwa, bityo dayimoni kirimbuzi nzamushyikiriza benshi. Turagaruka mu kanya nyuma y'akaruhuko. Reka tugaruke tubibutsa yuko tukiri kuri Hunga Udapfa igice cya 4. Ahangaha dayimoni gatanya nawe yahise yongera gufata ijambo ati, navuze ko nzatanya abagabo n'abagore n'abandi benshi nababwiye, ariko hari ikindi gitekerezo nungutse kuri mugenzi wanjye, mbajijishe bazatungurwe. Kuko buri wese azaba arimo gusiganwa n'iterambere, nzajyana na dayimoni irari ry'iby'isi, nzamwohereza ku bana b'abakobwa n'abasore, maze nanjye nzajya mu ngo z'abashakanye nk'uko nabivuze mu nama ya mbere. Umugore muteze gusuzugura umugabo, n'umugabo muteze kwikakaza, maze mbatandukanye, imitungo yabo bayisesagure. Umugabo azawujyana ku twana tw'udukobwa twahuye na rari ry'iby'isi, n'umugore nawe awujyane ku dusore. Uwo mugabo n'umugore kongera guhuza bizagorana, kandi ku bagore cyane cyane, uretse no gusuzugura umugabo, sinzatuma babagandukira, maze abagabo bibanira na rari kandi bafite abagore, kugeza ubwo bazirara mu bagore b'abandi cyangwa abakobwa, ku buryo byibuza 70% bazahinduka abasambanyi mu ngeri zose. Abagabo nabo bamwe na bamwe nzabateza ubusambo, inda nini, utwo babonye batumarire mu kabari, bityo abagore babo bahorana umushiha, umunabi, amaganya, bitume banga abagabo babo. Ubwo rero ba bakozi bacu bakababonera aho ngaho, kandi tuzabigeraho, kuko abakabigishije kubivamo ntabwo bazajya babatumira,
bazajya batumira abahuje n'irari ryabo gusa, ba bandi bakoreshwa natwe batazi. Ni icyo ngicyo nongeragaho. Shebuja Satani akaba ari nawe wari uyoboye inama, yahagurutse abashimira cyane ku byo bagezeho n'ibyo biteguye gukora. Ati shimishijwe n'ibikorwa mwagezeho n'ibyo mwiteguye gukora, atariko mushyiremo agatege kuko igihe cyacu ndakibarira ku ntoki kandi ndashaka kwisasira benshi. Icyakora muri kino gihe umuyobozi wanyu ni dayimoni mbajijishe bazatungurwe, kuko ari we ufite amayeri menshi n'imikorere yo kuzangezaho benshi. Mumwumvire mwese, aho abohereza mujye mujyayo, mubajijishe ntibamenye ukuri. Ntimuzatume basoma Bibiliya, cyane cyane mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo ibice byaho 4 umurongo wa 3 kugeza kuri 4 havuga ngo kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, kandi bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Baziziba amatwi ngo batumva ukuri, bazayoba bakurikize imigani y'ibinyoma. Ndetse na hahandi nakubwiye mu nama ya mbere, kuko bashobora kudutahura bamwe na bamwe. Ndetse no mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice byaho 2 umurongo wa 2 kugeza kuri 3, n'urwa kabiri rw'Abatesalonike ibice 2 umurongo w'9 kugeza kuri 13. Nimuzatume bahasoma ndabasabye. Kandi abo bahanuzi n'abigisha bayobowe n'umwuka w'Imana mubacecekeshe biciye mu bayobozi babima ijambo, mubicishe no mu bigeragezo bitandukanye, ubukene, kwangwa n'abantu, gusuzugurwa n'ibindi. Muteze abantu kureba igihagararo, isura n'imyambarire, bityo nibagaragara nabi imbere y'abantu nta jambo bazabaha. Ubwo abakozi bacu nibo bazahabwa umwanya, kuko bo n'ubundi babeshya abantu ari ibyo bishakira, nko kubaho neza, kurya neza, kwambara neza no kuba heza n'ibindi. Ibyo gukizwa kw'abantu ntacyo bibabwiye. Mukomereza aho rero, nzakomeza mbafasha muri byose. Nizere ko tuzagaruka mu nama ikurikira ibyo mwambwiye n'ibyo mbabwiye byose mwabigezeho byibura ku kigero cya 99% nituba tutararimburwa. Bose hamwe bati tuzabigeraho. Ubwoko bw'Imana murabe mwumva. Reka tubibutse ko ari Radio Hunga Udapfa uwo mukomeje kumva kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Ni umwanya wo kubagezaho ikiganiro twagiranye na Mwuka Wera. Mwuka Wera aratangariza abatuye isi yose kuba maso bagashishoza neza, kuko hari imyuka iyobya ikorera mu bantu bamwiyitirira ngo yabatumye kandi atabatumye. Ibyo bigatuma benshi bagwa mu bishuko bitandukanye. Ibi yabidutangarije ubwo twagiranaga ikiganiro ku itariki 15 z'ukwezi kwa 5 muri 2016, aho abakristo hirya no hino bizihizaga umunsi mukuru wa Pentekote. Ubwo Mwuka Wera yamanukiraga intumwa, namubajije muri aya magambo nti ni iyihe mpamvu abantu bavuga ko bakorera Imana mu kwigisha, mu guhanura, mu gukora ibitangaza n'iyindi mirimo itandukanye, ndetse n'abakristo nuko bose bavuga ko bayobowe n'Umwuka Wera cyangwa se batumwe nawe, ndetse abantu bakabakunda bakanabayoboka cyane, bamwe bakanihana. Ariko wajya kureba bene gukora ibyo, bamwe na bamwe ugasanga mu ngeso zabo, mu byo bavuga no mu byo bakora, ugasanga nta Mwuka Wera ubayoboye. Ibyo bigatuma nta wabasha kuvuga ubutumwa muri karitsiye atuyemo, ariko yagera mu rusengero indimi zikaba nyinshi, dore ko ari n'impano yawe. Abigisha bagahindura amajwi muri bo, abaririmba bagahogoza, bagahanura bigacika. Ese byaba bihuriye he n'igihe cya kera Mwuka Wera yahangaga ku muntu, ako kanya yamara gukora ikimuzanye agahita agenda? Ariko se nanone ari uko bimeze, yabahangaho mu sengero gusa? Ubwo abatarakizwa baba abande? Ahangaha ni ngewe nari ndimo kubaza Mwuka Wera impamvu zabyo. Reka mwumve uko yasubije. Mwuka Wera yasubije ati intego zanjye ni ukuyobora abantu mu kuri kose no kubafasha mu mirimo itandukanye bakora umurimo w'Imana. Ikindi nabahaye impano zitandukanye zo kubafasha, ariko ikibabaje nuko Satani yazinjiriyemo abantu ntibabimenye. Bamwe na bamwe bazihinduye iturufu cyangwa inzira yo gushaka indamu zabo. Ibyo bigatuma benshi
bambeshyera ngo ndavuze cyangwa ngo ndaberetse, abandi ngo nabatumye kandi bambeshyera, ari impamvu yo kugira ngo babone indamu. Icyakora ntabwo ari bose, kuko hari abakozi banjye mvugana nabo, hari n'abo ntuma koko bankorera ntacyo barebyeho. Hariho n'abandi bagerageza kwigana impano za bagenzi babo, bavuga indimi zitabaho ngo babatinye, babubahe. Hariho n'abakoreshwa na Satani mu gukora ibitangaza, bakabyitirira Imana. Bene abo nta mbuto nziza wabasoromaho, kuko nta gakiza bafite. Ni kimwe n'abakristo bayobowe muri uwo mwuka cyangwa muri ibyo bitangaza, birangirira aho mu rusengero gusa, bagera mu ngo cyangwa muri karitsiye bakarutwa n'abatageze mu rusengero. Bityo rero ndaburira buri muntu wese kubera amaso ubugingo bwe, kuko ndabashaka ngo mvugane nabo nkababura, bigatuma babashuka bakabayobereza muri ibyo bitangaza n'amasezerano y'ibinyoma ava kuri Satani. Ikindi kandi, hari abantu babanye nanjye tugirana ubusabane, mbaha impano zanjye, nyuma bagabwaho ibitero ntibabasha kwirinda. Abo bihishe muri mwe, barwariye muri bya bitaro byo kwa kwiyoberanya bivura amagendo nababwiye mbere. Abo rero bihishe mu mpano zanjye, bari bazwiho kera, babeshya abantu kugira ngo bakomeze babatinye, banabubahe, bakomeze bibonere n'izo ndamu. Abo ntibagusengera utabanje kubaha amafaranga, kubatumira ni ukubanza kujya mu biciro nk'abagura inka, ngo ni itike, ku bafite imodoka ngo ni esasi. Bagerageza kuvuga indimi nyinshi cyane baborotse mu mutwe kugira ngo batabatahura n'amasengesho y'urudaca. Bene abo kumbeshyera ngo ndavuze ntavuze ntacyo bibatwara, kuko banze kuyoborwa nanjye. Nta n'umutima ubacira urubanza bagira, nibo bari gutuma abantu badakizwa kubera imbuto mbi zabo n'impano bari babaziho kera kandi ntagikorana nabo. Bene abo nabo kwirindwa, kuko Satani arimo kubakoresha cyane bakwirakwiza ubusambanyi no gushaka ubwoko bwanjye no kugusha ubwoko bwanjye mu byaha bitandukanye. Nabo ari gukoresha mu kuyobereza abantu mu bitangaza n'amasezerano y'ibinyoma, bigatuma abantu batihana bakazarimbuka. Abo imitima yabo iri ku butunzi gusa, ntibashobora kuyobora abantu inzira y'umusaraba, ahubwo bayobora abantu gutanga amafaranga n'ibindi bintu ngo babone umugisha, bababeshya. Nkasoza mbwira ubwoko bwanjye bucyemera kunkorera mu kuri kose ngo mukomere ntimucike intege, nubwo batabumva ndetse rimwe na rimwe ntibabahe ijambo, ngo nuko mutazi kugurutsa abantu. Mwihangane, ndi kumwe namwe. Ndaburira namwe mumbeshyera ngo ndavuze ntavuze, ngo nabatumye ntabatumye, igihe cyanyu kirarangiye, mugiye gukorwa n'isoni. Nimuhindukire mwihane, imbabazi z'igihari. Shuti bakunzi mwari muduteze yombi, ahangaha ni naho dusubikiye amakuru y'uyu munsi. Ariko mbere y'uko dutandukana, reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize. Nyuma y'aho umutwe w'inyeshyamba za Satani utavuga rumwe na leta y'ijuru ukorera ikuzimu ugabye ibitero bitandukanye hano ku isi, batangaje ko ugikomeje kugaba n'ibindi bitero. Twabagejejeho kandi imyanzuro y'imihigo y'inama y'abadayimoni, aho bayisubukuriye iyobowe na Satani. Twabagejejeho kandi n'ikiganiro twagiranye na Mwuka Wera, aho yatangarije abatuye isi yose kuba maso bagasenga, kuko hari imyuka iyobya imwiyitirira ngo yabatumye kandi atabatumye. Reka dushimire Mwuka Wera waduteguriye aya makuru, dushimire namwe mwese mwadukurikiranye. Mbibutse yuko mwari kumwe na Claude Iyakaremye. Aya makuru mwayateguriwe na Mwuka Wera, mwayagezwaho nanjye Claude Iyakaremye. Tuzasubira ubutaha mu gice cya 5. Muhorane amahoro y'Imana. Iyi ngiyi ni Hunga Udapfa igice cya 5. Iyi ni Hunga Udapfa igice cya 5. Mwiriho mwese abateze amatwi ubutumwa Hunga Udapfa. Yumvikanira ku isi hose ku murongo wa mbere kugeza kuri 15 ku bice 33 bya Ezekiyeli. Wadukurikirana no ku rubuga nkoranyambaga rwa Bibiliya /2 Abatesalonike /2 1/12. Mu magambo ahinnye n'urwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Abatesalonike, ibice byaho 2 umurongo wa mbere kugeza kuri 12.
Ni umwanya wo kubagezaho igice cya gatanu cy'ubutumwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ubu butumwa buri bwibande kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Nyuma yo kwemererwa kuyobora abadayimoni baje kuyobya abatuye isi n'umukuru wabo Satani, dayimoni mbajijishe bazatungurwe yakajije umurego wo kuyobya benshi hano ku isi. Guverinoma yo mu ijuru nayo iratangaza ko ikuzimu hakomeje kuzamuka abadayimoni benshi, ubu ngo bagiye guhindura abantu abasazi babashukishije ubutunzi. Ubu butumwa rero mwabuteguriwe na Mwuka Wera, uwo mwumva kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Ni umwanya wo kubagezaho ubutumwa mu buryo burambuye. Reka tubibutse ko ubutumwa igice cya 4 cyasoreje ku mihigo y'abadayimoni batandukanye, aho bahigaga ko bagiye gukomeza guteza abantu ibibazo n'ibyaha bitandukanye mu bwoko bw'Imana n'amayeri menshi no kubajijisha mu buryo butandukanye, bifashishije abahanuzi b'ibinyoma, abigisha bishakira ndamu n'abayobozi b'amadini bamwe na bamwe bafite impano za Satani zo gukora ibitangaza kandi abantu bakaba batabizi. Ahangaha dayimoni mbajijishe bazatungurwe yavuze ko azabaha amagambo aryohereye yo kubwira abantu, ndetse bakigisha Yesu wishyura amadeni, gukuraho imyaku n'inyatsi, gukuraho za karande n'ibindi byinshi, ariko batazavuga Yesu utanga ubugingo buhoraho. Ibi byanejeje Satani, ahita aha uyu mudayimoni mbajijishe bazatungurwe kuyobora abadayimoni bose boherejwe ku isi, kuko ari we ufite amayeri menshi yo kuyobya benshi. Ubwo rero yahise akomeza abwira abadayimoni ko nta gihe bafite cyo gupfa ubusa cyangwa nta gihe bafite cyo kuryama. Ati, nk'uko navuze ko ntazatuma abantu basoma Bibiliya kugira ngo batadutahura bakamenya ukuri kose. Mbibutse ko ibi ngibi yabivuze mu makuru igice cya 2. Yahise atuma dayimoni marindagize kurindagiza abakristo, aramubwira ati, umugambi wanjye wo gutuma badasoma Bibiliya nawugezeho ku kigero cya 89%. Ati, none birashoboka ko mu nsengero zabo babasomera ahatuma badutahura. None genda ubarindagirize mu rusengero, ntibakurikirane amateraniro, dore benshi bafite za telefone zigezweho kubera iterambere. Harimo imbuga zitandukanye, interinete, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp n'izindi zitandukanye. Mu materaniro uzabareke bahicare gusa, imitima yabo yibere kuri izo mbuga, cyane cyane mu mwanya w'ijambo ry'Imana yabo, wibuke ko ariho bavuganira n'Imana yabo. Ujye uhita ubibutsa kuganira n'inshuti zabo kuri izo mbuga bakoresheje za telefone, badakurikirana umwigisha bakatuvaho, kandi uzahere ku bayobozi babo mubarangarize muri izo mbuga kugira ngo batababona, bityo babigisha bacu nibabashuka ntibazasobanukirwa. Si mu rusengero gusa, no mu ngo nuko uzabigenza. Uzabarindagirize muri ibyo akanya babonye aho kugasomamo Bibiliya, uzabayobereze muri ibyo gusa bacatinge n'inshuti zabo, abandi mubayobereze mu mateleviziyo bareba amafilimi adafite icyo abungura. Abatazigira mu barangarize mu binyamakuru bitandukanye, ku buryo ibyo byose bazajya babivamo bananiwe mu mutwe bahita baryama. Ibyo nitubigeraho tuzaba twabashoboye, kuko ntibazabona umwanya wo gusurana no gufashanya. Buri wese azaba nyamwigendaho, bamere nk'ibyihebe kandi ari abakristo. Kubw'ibyo rero inzangano zizagwira, batangire bishishanye basebanye. Ubwo nanjye nzaba ndi mu bahanuzi b'ibinyoma, bajye babahanurira ibijyanye n'ibyo bibazo babamo. Abavugabutumwa nuko, n'abavugabutumwa nabo nuko. Ikindi, uzajyane na dayimoni bwibone ku bavugabutumwa mu ndirimbo, babikorana ubwibone, kubera ko buri wese azajya ashaka icyatuma akundwa n'abantu. Ntimuzatume bahanga ibihangano byahindura abantu, muzabareke bahange amagambo yo gucyurirana no gutabarwa gusa no kwishyira hejuru mu buryo bwose bihimbaza. Abantu basimbuke gusa, babakomera amashyi, bishyire hejuru mu buryo bwose, ku buryo mu ngeri zose tuzabajijisha. Nanjye abigisha nzajya nicarana nabo, ku buryo nzajya mbareka bakabasomera Bibiliya, ibyo basomye ntaba ari byo bavugaho basobanura. Nzabajijisha, batangire bivugire ibyo bakoze by'ibitangaza mu gihe cyashize,
bamwe banabeshya, iminota yabo ibashirane, abandi bivugire ku bibazo biri rusange mu bantu, ku buryo nta gishya bamenyera mu ijambo ry'Imana yabo, ku buryo tuzatangatanga impande zose. Ubwoko bw'Imana murabe mwumva, kandi namwe bakozi b'Imana murabe mwumva kandi mube maso. Reka tubibutse ko ari ubutumwa igice cya 5 uwo mukomeje kumva kuri mikoro ni Claude Iyakaremye. Reka tubibutse ko ari dayimoni mbajijishe bazatungurwe, kandi nanone ukomeje guha amabwiriza abadayimoni yahawe kuyobora. Ahangaha yahamagaye dayimoni Gatanya, aramubwira ati bavuze ko uzatanya abana n'ababyeyi, ugatanya abaririmbyi, ugatanya abapasiteri, ugatanya abashakanye. Ndagushimira ku byo wagezeho byose, baguhe amashyi menshi, kuko ndi kubona amarira menshi y'abagabo n'abagore n'ayabo watandukanije. Komerezaho ushyiremo agatege kenshi ubatanye, ariko kandi ku bapasiteri ntabwo urabatanya ku rugero rushimishije. Wibuke ko aribo duhanganye nabo, ubatanye wifashishije amaturo n'icyubahiro, kandi ndashaka ko biva mu matorero yabo gusa bigafata isi yose, tukabatandukanya twifashishije imyemerere yabo. Aha uzafatanya na dayimoni Rupinzi, abanze abateze gupingana no gusebanya. Buri torero risebye irindi ubibagize ko ari amazina gusa badahuje, ndetse n'imyemerere badahuje, hamwe n'iminsi basengeraho itandukanye. Ntibazibuke ko bahuriye ku Mana imwe, bityo bapingane. Abayobozi bigishe abayoboke babo ariko aribo Imana yemera gusa. Muzatume basobanukirwa ijambo Petero yavugiye kwa Koroneliyo rivuga ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka uwo Imana iramwemera. Riri mu Byakozwe n'Intumwa ibice 10:34. Bityo amatorero cyangwa amadini nahangana n'abadahuje imyemerere bagahangana, n'abahuje imyemerere bagahangana ubwabo, ubugome buzagwira, ubwicanyi bushingiye ku madini, amoko n'uturere, maze dayimoni murimbuzi nzamushyikiriza benshi. Abayobozi b'amadini atandukanye tuzabapfuka umunwa dukoresheje amafaranga, ntibakoreshe ukuri kwa Bibiliya bigisha abayoboke babo. Bazakoresha uburyo bwose bigisha abo bayoboye abantu bo mu yandi matorero bayobye. Bamwe bazitwaza amategeko n'imihango ya kera yarebaga Abisiraheli, bongereho n'ibitekerezo byabo. Aho kwigisha abakristo kubaha Imana no kuva mu byaha, babigishe gukunda idini yabo n'ukuntu abandi badahuje bayobye, kuko bo n'ubundi icyo bazaba bareba ni umubare mwinshi w'abayoboke, ariko kugwira kw'Icyacumi n'amaturo. Ibyo kubageza mu ijuru kuri bamwe biza hanyuma, bityo abo bayoboye uzabiraramo. Tubarindagize cyane, kuko tuzaba twababujije gusoma Bibiliya, ntibazamenya ukuri. Abanyamasengesho nk'uko twavuze ko tuzababuza gusenga, ayo kwiyiriza ubusa. Mubateze intege nkeya, ntibabyiteho, bite ku byingo zabo gusa cyangwa bite ku nyungu zabo gusa. Kubera ibibazo tuzaba twabateje, tubarangaze mu buryo bwose. Ntimuzatume bakundana cyangwa bafashanya, mureke buri wese abe nyamwigendaho. Abakene babane n'abakene, abishoboye babane n'abishoboye, ku buryo bazajya bishishanya, bityo ntibazigera bahuza. Uyu mudayimoni mbajijishe bazatungurwe yaje gutanga raporo kwa shebuja Satani ku bw'iyi mihigo nk'uko mumaze kuyumva haruguru. Satani yaramushimiye cyane, yongeraho ati ibyo mukora byose mwibande cyane ku bakristo umunsi ku munsi, ijoro ku ijoro, mubashyiremo umutima umeze nk'ibuye utabacira urubanza, bakore ibyaha uko bishakiye. Muzatume bihana, babikore nk'abanywa amazi, mubereke ko ari nta kibazo. Abo bigisha batunaniye nibabigisha kubireka, bamere nk'abamena amazi ku rutare, kandi nabo mukomeze mubateze ibibazo bitandukanye n'ubukene bwinshi, bacike intege kugeza igihe bamwe bazaba nk'abandi bose. Ikindi, dayimoni Gatanya
ashyire intege nyinshi ku bashakanye ku buryo nibabana badahuza bakabana badakundana abandi akabateza kutanyurwa akanabatandukanya. Abadayimoni twasutse ku isi b'ubusambanyi bazabafata mu buryo bworoshye ku buryo umubare mwinshi uzaba abasambanyi babane n'amarari yaryo no kwisambanya ari byo bita kwikinisha. Muzabareke mubahishe babikore bari mu mirimo y'isengero zabo itandukanye nk'uko wabivuze, tubarwarize muri bya bitaro byacu byitwa kwiyoberanya bivura magendu. Muzatume bihana, muzabajijishe kugeza batunguwe, natwe ntituzarimburwe twenyine. Mubareke badamarare, nibababwira ngo umwami wabo araje, muzabarindagize mubereke ko kuva kera ariko byahoze bababwira ngo araje. Abapagani bo mubihorere ndabifitiye, nabarindishije dayimoni murimbuzi. Wowe urimo kumva ubu butumwa ndakuburira ngo hunga udapfa wihane. Nshuti bakunzi b'umusaraba bwoko bw'Imana murabe mwumva, tubibutse ko ari ubutumwa hunga udapfa wo mukomeje kumva ni Claude Iyakaremye. Reka dukomeze amakuru yacu tubamenyesha ko guverinoma yo mu ijuru yatangaje ko ikuzimu hakomeje kuzamuka ingabo nyinshi z'abadayimoni. Ubu ngo barashaka guhindura abantu benshi abasazi bakazabigeraho babashukishije ubutunzi. Ibi yabidutangarije ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu 2017 ubwo yabanje kunyereka ibi bikurikira. Nari ndi mwiyerekwa mbona ndimo gusengera abantu benshi bafashwe n'abadayimoni b'ibisazi. Bamaze gukira ababibateje batangira kunyirukankana ndabasiga. Bahura n'umusore baramuhagarika baramubwira ngo nibamubaza agasubiza, n'ibyo bavuga akabisubiramo, n'ibyo bamutegeka gukora akabikora, baramuha ubutunzi ashaka bwose. Umusore yarabyemeye. Aho nari ndi mpagaze nditegereza agahinda karanyica, numva ijwi rimbwira mu mutima wanjye ngo bariya ni abadayimoni bambaye uruhu rw'abantu baje ku isi guhindura abantu abasazi babashukishije ubutunzi, ngo na bariya maze gusengera nabo niko bababwiye. Barabyemera, imibiri yabo isigara hejuru ari abasazi, imitima bayijyana ikuzimu kuyikoresha. None burira uwo mwana atabemerera, ibyo bamutegeka ntagire icyo avuga cyangwa akora. Nagize ubwoba bwo kuburira uwo musore kuko n'ubundi bari banyirukankanye banziza gukiza abambere. Nkiri kuburana n'umutima mvuga ngo nimuburira bakongera kunyirukankana ndabigenza nte? Irambwira ngo uko wabasize mbere niko wongera kubasiga. Wowe ufite imbaraga zo kubasiga no kubarwanya, ariko uwo mwana ntazo afite. Akijya kuvuga nahise nterera hejuru ndamubwira ngo ntagire icyo avuga cyangwa akora. Abo ni abadayimoni baje ku isi biyoberanije mu mubiri w'abantu. Niwemera ibyo bakubwira urahinduka umusazi. Yahise aceceka, baramureka barankurikira, niruka ntokesha abadayimoni mu izina rya Yesu, ngurukira mu kirere barambura, Imana inkiza gutyo. Nshuti z'umusaraba bwoko bw'Imana murabe mwumva kandi mube maso, mwirinde ibishuko bya Satani n'abo badayimoni baje kudushukisha ubutunzi kandi tunyurwe na duke dufite. Bibiliya iravuga ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kandi azatungwa n'imirimo y'amaboko ye. Nshuti bakundwa b'Umwami Yesu, aha niho dusubikiye amakuru y'uyu munsi, ariko mbere y'uko dutandukana reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize. Nyuma yo kwemererwa kuyobora abadayimoni baje kuyobya abatuye isi n'umukuru wabo Satani, dayimoni mbajijishe bazatungurwe yakajije umurego wo kuyobya benshi hano ku isi. Guverinoma yo mu ijuru nayo iratangaza ko ikuzimu hakomeje kuzamuka abadayimoni benshi. Ubu ngo bagiye guhindura abantu abasazi babashukishije ubutunzi. Reka dushimire Mwuka Wera waduteguriye aya makuru, tubashimire namwe mwese mwakomeje kudutega yombi, tubararikira kuzakurikirana n'andi makuru azakurikiraho. Uwo mwumvaga kuri mikoro yari njye Iyakaremye Claude. Muhorane amahoro y'Imana. Iyi ngiyi ni hunga udapfa igice cya 6. Hunga udapfa igice cya 6. Ku bari buze kumva harimo ijambo radiyo, ntabwo ari radiyo nk'uko mwabitekereza.
sindi n'umunyamakuru, icyakoza ndi umunyamakuru wa leta y'ijuru, ndi umunyamakuru wa guverinoma y'ijuru, kuko impa ubutumwa bwo gutangaza nanjye nkabutangaza. Ubu rero ni ubutumwa Imana yatambukije, mwakurikirana igice cya mbere cyabasha kubaha ibisobanuro, kuko harimo ubusobanuro bukeya ku mpamvu z'ubu butumwa. Ni Hunga Udapfa igice cya 6. Twongeye kubasuhuza mwese abateze amatwi radio Hunga Udapfa, yumvikanira ku murongo wa mbere kugeza kuri 15 ku bice 33 bya Ezekiel. Wadukurikirana no ku rubuga nkoranyambaga rwa Bibiliya _2 Abatesalonike _2 _12 soma ijambo. Mu magambo ahinnye n'urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Abatesalonike ibice byaho 2 umurongo wa mbere kugeza kuri 12. Ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda, amakuru ari bwibande kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Guverinoma yo mu ijuru iratangaza ko igihe kigeze cyo gushyira ku karubanda abakomeje kwiyoberanya mu murimo wayo. Turabagezaho ikiganiro cyitwa Menya kandi usobanukirwe. Ni amakuru mwateguriwe na Mwuka Wera, wo mwumva kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu buryo burambuye. Guverinoma yo mu ijuru yatangaje ko igihe kigeze cyo gushyira ku karubanda abakomeje kwiyoberanya mu murimo wayo. Ibyo bidutangarije ubwo najyaga mwiyerekwa nkabona ngenda mu muhanda wa kaburimbo, nkagera muri ropuwe, maze kuyirengaho gatoya hafi ya metero nka 300, mbona imirambo myinshi y'ihene, harimo n'izigihumeka zifite ibikomere byinshi cyane zivirirana amaraso. Iruhande rwazo hari hahagaze umushumba wazo yumiwe. Zari zirunze ku muhanda. Hakurya y'umuhanda hari ishyamba ryiza cyane riteyemo ibyatsi bya pasiparume bitoshye. Hari hameze nko muri jaride. Mbaza uwo mushumba wazo nti, ziriya hene zabaye iki? Arasubiza ati, ziriya hene zajyaga zirisha muri ririya shyamba nta kibazo, none nyiri ririya shyamba yaje zigira kuriya wabonye. Intumbi n'inkomere azikura mu ishyamba rye azishyira ku muhanda. Nuko ndamubaza nti, kuki mwe mutazikura hano ku muhanda zitaranuka? Ntihagira icyo asubiza. Narakomeje ndigendera, ariko yo ngenda nibaza impamvu y'intumbi z'ihene ku muhanda aho abantu bose bazireba. Nyuma numva ijwi rimbwira ngo, uko ubona ziriya ntumbi z'ihene na ziriya nkomere ziri kumwe, niko hari abantu bamenyereye kuba mu nzu y'Imana, bararya baranywa bagubwa neza muri byose, nk'uko ziriya hene zari zaramenyereye kurisha muri ririya shyamba. Nyamara ari abajura, ari abagambanyi, abasambanyi, abicanyi n'ibindi byaha bitandukanye. Abo ngabo ngo igihe kirageze, Imana igiye kubashyira ku karubanda. Irambwira ngo ziriya hene zari zapfuye n'abazajya ku karubanda barabaye akahebwe, byararangiye ari abo kurimbuka. Naho ziriya zari zigifite akuka n'abazashyirwa ku karubanda ariko bagifite amahirwe yo kwihana. Birashoboka ko nawe waba muri abo banyamahirwe uyu munsi ugafata icyemezo ukihana. Yongeye kumbwira ngo mburire ubwoko bwayo ngo muve mu byaha, mumenye gutandukanya icyiza n'ikibi, mureke kuvangavanga, muhitemo gukorera Imana cyangwa Satani. Murekeraho kwiyoberanya, kuko ibyo mukora abantu batabona yo irabibona, kandi ngo ntigira icyo ihishwa, ibera hose icyarimwe. Zaburi 139 umurongo wawo wa 7 gukomeza. Ikindi kandi yongeye kumbwira ngo mbwire abantu ngo mukiranuke ku gatoya na kanini, mukiranuke ku cya 10 n'amaturo. Yongera kumbwira ngo mburire abagore barimo kwica abana ngo murimo gusama inda mukazikuramo. Imana irababaye cyane ku bwanyu, nimuhindukire mwihane, imbabazi z'igihari. Icyitonderwa, Imana iyivuze abagore ntimwumve ko ari abafite abagabo gusa n'abavuga ko ari abakobwa ariko ari abasambanyi cyangwa batwaye inda bakazikuramo. Imbere y'Imana nabo ni abagore. Ngo nimwihane, mwihane mugifite uburyo. Ikindi kandi nongeye kubona ndi ahantu ndi kumwe n'abandi bantu, mbona urumuri ruturutse mu ijuru. Nabonaga ari nk'itoroshi nini cyane yamurikaga izenguruka impande zose, irazima. Mbaza bagenzi banjye nti, ruriya rumuri mwarubonye? Barasubiza bati, twarubonye. Bakimara kusubiza, rwaragarutse. Ahantu rwaturukaga numvaga harimo abantu babiri, umugabo n'umugore baganira. Umugabo abwira umugore ati, andika buri muntu wese n'ibyo yakoze. Umugore aramubaza ati, turimbure bose? Undi aramubwira ati, ubabarire ufite ibyaha 2 nabwo bitewe n'ibyo ari byo. Aha turagira ngo twibutse abadukurikiranya yuko kukurimbuka atari impanda ya nyuma, kuko nta mbabazi zizaba zihari.
ahubwo n'umweyo Imana igiye kunyuza mu isi kubw'ibyaha bimaze kugwira. Ariko se wowe ubu Imana irakubona gute? Urajya ku rutonde rw'abababarirwa cyangwa nawe urandikwa mu barimburwa? Igisubizo ni icyawe. Ntabwo byatinze mu gihe gito nongeye kurubona kandi ruzenguruka impande zose, numva n'ubundi hari abantu baganira barimo gushakisha abantu babuze, kugeza ubwo umwe yavuye aho rwa rumuri rwaturukaga rushakisha aza mu isi. Numva avuga ngo avugana n'uwo asize mu kirere, aramubwira ngo ntaramubona. Numva mu bo bavuga hari n'uwo nzi, ndababwira ngo ntahari, yagiye gushyingura. Abibwira uwari hejuru, arambwira ngo mubwire ngo bamubuze. Bahise bigendera, nanjye nkomeza urugendo njya gushaka wa muntu bashakaga. Ngenda nibaza icyo bamushakiraga, numva ijwi mu mutima wanjye rimbwira ngo bajyaga bamufasha, bagafasha n'umwana we, none baramubuze. Kandi n'ubundi bari bazanye ubufasha, none arihombeye. Bigaragara ko hari abantu Imana irimo gushaka yabuze. Watekereza neza niba nawe umwanya Imana yari ikuziho waba ukiwuhagazemo, aho mwahuriraga mukihahurira, aho nawe ntiwaba uri mu babuze? Ndakugira inama yo gusubira mu mwanya wawe. Ahari wakwibaza uti Imana twahuriraga hehe, naburiye hehe? Birashoboka ko mwahuriraga mu rusengero, muri korali uririmba, mu masengesho, mu gusura abarwayi, mu gufasha abakene, mu kuvuga ubutumwa n'ibindi n'ibindi. Ikaba itakihakubona, irimo iragushakisha kandi irashaka kugushyigikira. Subira mu mwanya wawe, wongere usubire ku rufatiro. Ntabwo byagarukiye aho ngaho. Ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu 2017 naje kubona iyi mashini ikora umuhanda cyangwa se izi zisiza ibibanza, irimo isenya amazu menshi cyane ashaje, ikanasanza ibinonko byazo. Nkabona uwayikoreshaga aragenda akuramo udutafari duhiye kuko zari zubakishijwe ibinonko. Utwo dutafari akadushyira ku ruhande. Nyuma mbona ngeze mu rugo harimo umwana wapfuye, kandi nabonaga uwo mwana ari uwo mushoferi wakoreshaga iyo mashini, ariko we ntacyo byari bimubwiye. Mpageze sanga nta muntu n'umwe uhari, bagiye kuzana isanduku yo kumushyingura. Agahinda karafata, ndamufata ndamusengera. Bari bamupfutse mu myenda myinshi, maze kumusengera arazuka, mushyira se. Bahurira n'abari bazanye isanduku, ndimo gusenga shima Imana, barumirwa. Yari umwana ufite nk'imyaka 3, muhaye se aranga. Areguka aranyongorera ngo mu gihe nari sinziriye nabonye umuntu waje arambwira ngo ubwire abantu ngo Yesu araje bitegure. Umwana maze kumusengera, maze gukira, amaze kuzuka muhereje se yaranze, ahubwo areguka arambwira ngo mu gihe yarasinziriye ngo yabonye umuntu waje aramubwira ngo mbwire abantu ngo Yesu araje bitegure. Byarangiriye aho ngaho. Ndagira ngo nkubwire nawe uri kumva ubu butumwa ngo Yesu araje kandi azasenya ibidafite umumaro abantu bimitse mu mitima yabo. Ikibabaje nuko udutafari tuzima twari turi muri izo nyubako twari duke cyane. Ibindi kandi aje kuzura ibyapfuye, yaba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Reka tubibutse ko ari ihunga udapfa mukomeje kumva. Muracyari kumwe na Claude Iyakaremye. Ni umwanya wo kubagezaho ikiganiro Menya kandi usobanukirwe, aho tugiye kwibanda ku ijambo rivuga ngo Yesu araje. Aha ndagira ngo mbibutse ko mu gice cya 5 Satani yabwiye dayimoni bajijishe bazatungurwe ngo bateze abantu kudamarara nibababwira kuba maso ngo Yesu araje, ngo mubarindagize mubereke ko kuva kera ariko byahoze bababwira ngo araje. Kandi koko iyo urebye usanga kuva kera tugikizwa baratubwiraga ngo Yesu araje.
aha nanjye naje kwibaza uko nzabwira abantu ngo Yesu araje. Ndavuga ngo ntibazabifata nk'ibisanzwe, dore ko iyo tuvuze ngo Yesu araje abantu bahita batekereza imperuka gusa. Bamwe bati aho bahereye babivuga ko ataraza, bamwe bakajya mu byanditswe bagatangira gushaka ibimenyetso. Hakabamo ibyo basanze bitarasohora. Ariko ndagira ngo mbibutse ko Yesu aza mu buryo butandukanye ku muntu ku giti cye, ku gihugu, muri famiye n'ahandi bitewe n'ikimuzanye. Bidakuyeho ko azaza kurangiza byose mu isi, aho buri wese azamubona n'amavi yose akamupfukamira. Ndetse Bibiliya ikavuga ko n'abamucumise bazamubona. Aha si matinda, ariko nanone ndagira ngo mbibutse ko imperuka y'umuntu ku giti cye ari urupfu. Imperuka y'umuntu ku giti cye ni urupfu. Ni nayo mpamvu dusabwa guhora twiteguye, kuko narwo ntiruteguza, kandi nyuma yarwo nta gikurikiraho uretse gutegereza urubanza. Yesu rero aza mu buryo butandukanye bitewe n'ikimuzanye n'icyo aje gukora, kandi anyura aho ashaka. Hari igihe anyura mu nkuba zikaza zigakubita abantu, akanyura mu nyanja igahitana benshi, akanyura muri tsunami nayo igahitana benshi, cyangwa se mu mwuzure nawo ugahitana benshi. Ashobora no kuza aciye mu kazi kawe, mu bucuruzi bwawe, mu mutungo wawe, n'ahandi bitewe n'ikimuzanye. Aha ndashaka kukubwira ko Imana ibabajwe n'ibyaha biri gukorerwa mu isi. Iyo abantu bamaze kuyitera umugongo, nayo ikora ibidasanzwe kugira ngo yiheshe icyubahiro. Reka nongere mbibutse ngo Yesu araje. Uburyo azagusuramo simbuzi, n'ibyo azagusangamo simbizi. Igihugu yagezemo iyo hatavuze impundu gicura umuborogo. Yasuye igihugu cya Egiputa kubwo kwinangira umutima kwa Farawo. Igihugu gicura umuborogo, abana b'ifura barapfa, ingabo z'igihugu zirohama mu nyanja. Yasuye Nebukadinezari umwami, amara igihe arisha mu ishyamba. Yasuye Danyeli mu rwobo rw'intare, azibumba iminwa ntizamurya. Imiryango y'abamugambaniye irahashirira, abagambanyi nabo barabebumva. Yasuye kwa Zakayo wari umwambuzi, arangira avuga ati abo nambuye ndabariha. Yasuye Abisiraheli bari mu butayu, ubutaka burasama bumira benshi. Yigeze no kubasura aciye mu ndwara, mugiga ihitana benshi kubwo kwinangira kwabo. Bigaragara ko Yesu aza uko ashaka, agaca aho ashatse bitewe n'ikimuzanye. Hari igihe aza aje guhana n'igihe aza aje gutabara. Ikibabaje ni uko aho kugira ngo tumenye impamvu z'ibitubayeho n'uruhare rwacu, tubisunikira kuri Satani. Reka mbibutse ko Satani nta bubasha na buke adufiteho twebwe ubwacu, igihugu cyacu n'umutungo wacu, ahubwo ububasha kuri twe abuhabwa n'ibyaha byacu. Ndagira ngo soze nkubwira ngo Yesu araje. Reka dusubikire ahangaha iki kiganiro cyangwa se ubu butumwa, tuzagisubukura mu makuru yacu ataha, ubwo tuzakomeza kubasobanura mu buryo bwimbitse. Reka tubashimire mwebwe mwese mwakomeje kudutega yombi, dushimire Mwuka Wera waduteguriye aya makuru, tubibutsa ko ari amakuru ya Hunga Udapfa mwumvaga. Mbere yuko dutandukana, reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize. Guverinoma yo mu ijuru iratangaza ko igihe kigeze cyo gushyira ku karubanda abakomeje kwiyoberanya mu murimo wayo. Twabagejejeho kandi ikiganiro Menya kandi usobanukirwe, aho twavugaga ku ijambo rivuga ngo Yesu araje n'uburyo azamo. Aya makuru mwayateguriwe na Mwuka Wera, uwo mwumvaga kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Muhorane amahoro y'Imana. Ntimuzacikwe igice cya 7 kizakurikiraho. Iyi ngiyi ni Hunga Udapfa igice cya 7. Hunga Udapfa igice cya 7. Mwiriweho mwese abateze amatwi radio Hunga Udapfa, yumvikanira ku isi yose ku murongo wa mbere kugeza kuri 15 ku bice 33 bya Ezekiyeli. Wadukurikirana no ku rubuga nkoranyambaga rwa Bibiliya _2 Abatesalonike _2 1 12 soma ijambo. Mu mwanya wo kubagezaho amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, amakuru ari bwibande kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira.
Guverinoma yo mu ijuru yongeye gutangaza ko ikomeje kubabazwa n'urupfu rw'abana b'abantu banze kuyumvira. Ikuzimu naho haracyakomeje imigambi yo kuyobya benshi no kubarimbuza. Ku musozo w'aya makuru turasubukura ikiganiro menya kandi usobanukirwe, aho turi buvuge kuri bimwe mu byanditswe Satani yategetse abadayimoni kubuza abantu kubisoma. Ni amakuru mwateguriwe na Mwuka Wera, uwo mwumva kuri mikoro ninjye Claude Iyakaremye. Ni umwanya wo kubagezaho amakuru mu buryo burambuye. Guverinoma yo mu ijuru yongeye gutangaza ko ikomeje kubabazwa n'urupfu rw'abana b'abantu banze kuyumvira. Ibi byatangajwe na Mwuka Wera n'akababaro kenshi kubw'ibyaha by'abantu bakomeje gukora kandi baraburiwe bakanga kubireka. Ibyo bigatuma bagiye kurimbuka. Yongeye kuvuga ko ibabajwe n'abiyita abakozi b'Imana bakomeje gutukisha izina ryayo. Bamwe ni abagambanyi bagambanira bagenzi babo kugira ngo bagire ibyo babageraho. Abandi ni abesikoro besikoroka abakristo kugira ngo babakureho utwabo. Abandi ni abajura, abasambanyi n'ibindi byinshi. Buri wese aharanira inyungu ze bwite. Ntawe ugiharanira kurokora abantu ngo bave mu byaha. Nta n'umwe ubabazwa n'umubare mwinshi w'abarimbuka, ahubwo benshi bashimishwa no kubakuraho amafaranga bakabashuka ngo ni umurimo w'Imana bari gukora, nyamara ari inyungu zabo. Biremeye ibigirwamana bitandukanye bifashisha mu kwesikoroka abantu cyangwa mu kubabeshya, babakoresha imihango itandukanye nk'iyo mu bapfumu ngo ni ukugira ngo bakire indwara cyangwa babone imigisha n'indi mihango itandukanye, kandi babeshya ko ari Imana yabibabwiye, ari amayeri yo kubona indamu zabo. Ndetse benshi iyo mihango bayikoresha barayikomoye kuri Satani. Mwibuke ko mu bice byabanje mwumvishije amayeri y'umudayimoni Mbajijishe Bazatungurwe, aho yavuze ko abayobozi b'amadini n'abahanuzi b'ibinyoma n'abigisha bishakira indamu zabo azabaha impano zo gukora ibitangaza ndetse n'amayeri menshi yo kujijisha ubwoko bw'Imana, ndetse ngo no guhanga udushya twabakururira abantu benshi babagana. Niho muri kubona benshi bifashisha amavuta, ibitaka, amabuye, amazi n'ibindi byinshi bakuye muri Isiraheli n'ahandi ngo nibyo bitanga umugisha, bikirukana umuvumo wa karande, bigakuraho imyaku, bikarinda intambara. Barababeshya. Ibyo ni ibigirwamana abantu biremeye babifashijwemo n'umudayimoni Mbajijishe Bazatungurwe. Inyungu zabo ni ukubakuraho ubutunzi, naho Mbajijishe Bazatungurwe inyungu ze ni ukubarimbuza. Kubera ko abakristo benshi barangaye, ibi ntibabasha kubisobanukirwa, baranabibwirwa ntibakeneye kubyumva, biranditse ntibakeneye kubisoma. Umuhanuzi Yeremiya yabivuzeho mu myaka myinshi yatambutse mu gice cya 5 umurongo 30 kugeza kuri 31. Yaravuze ngo kintu gitangaza kandi cyangwa urunuka cyabonetse mu gihugu, abahanuzi bahanura ibinyoma, abatambyi bategeka uko bishakiye, kandi abantu banjye bashima ko bagenza batyo. Amaherezo yabyo se muzabigira mute? Aya magambo arimo byinshi ngo abantu banjye bashima ko bagenza batyo. Igihe kirageze bene data ngo tumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, ntitwemere gushukwa cyangwa ngo tuyoborwe n'abatambyi bategeka uko bishakiye. Kubera ko abantu bashimye ko bagenza gutyo, niyo mpamvu Imana igiye gukora umukwabo hano ku isi kugira ngo yiheshe icyubahiro. Nimwumve uko Uwiteka avuga. Yeremiya 8 umurongo wa 4 kugeza kuri 13. Uwiteka arabaza atya ati: mbese abantu babwo butazabyuka, umuntu yayoba inzira ubutazayigarukamo? None se ubu bwoko bwo mu isi kuki bwasubiye inyuma bukagendanira ko bagundira uburiganya bakanga kugaruka? Nabateze amatwi numva batavuga ibikwiriye, nta numwe wihannye ibyaha bye ngo avuge ati mbese ariko nakoze iki? Umuntu wese arombereza mu nzira ye nk'uko ifarashi ivuduka ijya mu ntambara. Ni ukuri igishonda abagabo kigurukira mu kirere, kimenya ibihe byacyo, n'intungura n'intashya n'umusambi byitondera ibihe byabyo byo kwimuka. Ariko abantu banjye bo ntibazi amategeko y'Uwiteka. Mwavuga mute muti turi abanyabwenge kandi amategeko y'Uwiteka ari hamwe natwe? Ariko dore ikaramu ibeshya y'abanditsi yayahinduye ibinyoma. Abanyabwenge baramwaye, barashobewe kandi barafashwe.
dore banze ijambo ry'Uwiteka, ubwenge bubarimo ni bwenge ki se? Nicyo gituma abagore babo ngiye kubaha abandi. Ahangaha muhitondere, umugore mu buryo bw'umwuka asobanura itorero. N'imirima yabo nzayiha abazayizungura, kuko uhereye ku muto ukageza no ku mukuru bose bihaye gushaka indamu mbi. Uhereye ku muhanuzi ukageza no ku mutambyi bose bakora iby'uburiganya. Uruguma rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru. Baravuga bati ni amahoro, ni amahoro, ariko rero nta mahoro ariho. Mbese hari isoni bagize bamaze gukora ibizira? Oya, ntabwo bakozwe n'isoni, haba no guhonga mu maso. Nicyo gituma bazagwa mu bagwa igihe nzabahagurukiriza, nzabagira imirara, niko Uwiteka avuga. Nzabatsemba rwose, nta maseri azaboneka ku muzabibu cyangwa imbuto ku mutini, n'ibibabi bizaraba kandi ibyo nabahaye nabyo bazabinyagwa, niko Uwiteka avuga. Turagaruka mu kanya. Iyi ngiyi ni A y'igice cya 7. Reka tugaruke ku makuru yacu tubibutse ko ari igice cya 7. Iyi ngiyi ni B yacyo. Uwiteka arongera kubwira abungeri ati, Ezekiyeli 34 umurongo wa 2 kugeza kuri 16, namwe muhisomere. Ikindi kandi guverinoma yo mu ijuru yongeye gutangaza ko abakristo bagomba kwitonda muri byose, bagasenga ubudasiba, bakaba maso kandi bakirinda, ndetse bakirinda kurambikwaho ibiganza n'abantu bose babonye biyita abakozi b'Imana, ngo kubera ko iki gihe ari igihe Satani ari gukora mu buryo bwose kugira ngo arimbure benshi, kandi yiyoberanirije mu bitwa ngo ni abakozi b'Imana, ngo nabo kubera umururumbo wo gushaka indamu zabo no gushaka gukundwa n'abantu ndetse no kwamamara, byatumye benshi bagirana amasezerano na Satani. Mu mvugo y'iki gihe ni eliminata. Kugira ngo bagere kuri ibyo byose, niyo mpamvu harimo kwaduka udushya twishi cyane mu misengere, turimo imihango n'ibimenyetso byakoreshwaga mu isezerano rya kera, hamwe n'ibitangaza bidaherekejwe no kwihana. Hariho n'abo babeshya ngo bagiye kubaha umwuka wera, bakabahuhaho imyuka mibi ikabatigisa, abandi ikabatura hasi ngo ni umwuka wera, n'ibindi n'ibindi. Ngo mwitonde mwemere kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, mutazagwa mu ruzi murwita ikiziba. Reka dukomeze amakuru yacu tubibutsa ko ari ubutumwa hunga udapfa. Muracyari kumwe na Claude Yakaremye. Ikuzimu naho haracyakomeje umugambi wo kuyobya benshi no kubarimbuza, aho mwuka wera akomeje kudutangariza ko ibikorwa bimwe na bimwe bikomeje gutegurirwa umwana w'umuntu. Ahangaha yagaragaje ko abadayimoni bafite umunezero ku birimo gukorwa n'abana b'abantu muri kino gihe, cyane cyane abitwa abakozi b'Imana cyangwa abakristo, aho bakomeje kuvuga ko bazareka abantu bakitwa abakristo, bagaterana mu materaniro yabo, bagakora imihango y'amadini yabo, ariko ntibibabuze no gukora ibyaha bitandukanye, bakajya bavuga Yesu ku rurimi ariko atari ku mitima yabo. Ahangaha muri ibyo birori by'umunezero w'ibyo bamaze kugeraho byose, dayimoni mbajijishe bazatungurwe nk'umuyobozi w'abadayimoni mukuru yafashe ijambo abashimira bose ku byo bamaze kugeraho, abwira dayimoni w'umururumba na kutanyurwa kwibanda cyane ku bapasiteri n'abavugabutumwa, ku buryo batazajya banyurwa n'uko bari. Barurumbire twishi, bitume babeshya, bigishe cyangwa bayobora kubw'indamu zabo, bityo tuzabaka ijambo, tubasigire amagambo n'amateka ya Bibiliya bakuye mu mashuri cyangwa ayo bavuze kera bakiyoborwa n'umwuka wera. Mubasigire no kuvuga za ndimi bahawe bakiyoborwa n'Imana yabo. Ibyo ntacyo bidutwaye, kuko ari nko gutwara imbunda itagira amasasu cyangwa ikibiriti kitagira imyambi. Ariko si bose. Mwibuke ko hari abatunaniye bakiyobowe n'umwuka w'Imana yabo. Turacyabashakisha, kandi mukomeze mwongerere imbaraga b'abapasiteri n'abahanuzi bafite impano zacu. Mukomeze mubahe amayeri menshi atuma babayoboka. Nanjye umurimo wanjye ni ukubajijisha tukazarimbukana. Mubahe kuvuga indimi nyinshi mpimbano,
kuko ni zimwe mu bituma bemerwa nk'abahanuzi. Bazajye bahora muri ibyo gusa, bahore bahanganye ubwabo, bagambanirane, basebanye n'ibindi n'ibindi. Ibyo nitubigeraho, abo bayoboye tuzabashobora mu buryo bwihuse. Bazayoborwa na dayimoni mbarindagize. Bazahora mu rurindagiro, bamere nk'ibirara cyangwa inzererezi mu madini atandukanye, kubera ibyo babona ku bayobozi babo, bityo bazajya bahura na ba bakozi bacu bafite impano zacu, babakorere ibitangaza bitandukanye, maze tubajijishirize aho batungurwe turimbukane. Murabe maso bwoko bw'Imana. Reka tubibutse ko ari amakuru ya radiyo Hunga Udapfa. Mukomeje kumva turacyari ku gice cya 7. Ni umwanya wo kubagezaho ikiganiro Menya kandi usobanukirwe. Reka tubibutse ko mu makuru yacu yatambutse twavugaga ku ijambo rivuga ngo Yesu araje, aho twabonye ko iyo tubwiwe ngo Yesu araje, benshi bavuga ngo niko byahoze, ariko tuza kubona ko hari igihe ajyaza mu bihe bitandukanye no mu buryo butandukanye bitewe n'ikimuzanye, haba ku gihugu cyangwa ku muryango cyangwa mu bikorwa byacu ndetse no ku muntu ku giti cye. Twabonye ingero zitandukanye, ntabwo nabisubiramo, ni mu gice cya 6. Utarakibonye yatubwira tukazakimuha. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri bimwe mu byanditswe Satani yabwiye abadayimoni kubuza abantu kubisoma, cyane cyane biri mu gice cya 2 cy'aya makuru ndetse n'igice cya 4. Icyanditswe cya mbere ni kiriya cyo muri Yeremiya ibice 5:30 kugeza kuri 31. Ntacyo tukivugaho kuko hejuru twakivuzeho. Icyanditswe cya kabiri ni urwandiko rwa 2 rwa Petero ibice byaho 2 umurongo wa 1 kugeza kuri 3. Ku murongo wa 3 hakatubwira ngo kandi irari ryabo rizabatera gushaka indamu kuri mwe, bababwiye amagambo y'amahimbano. Ni ya mayeri na bwa buryarya bakoresha, aho usanga ubwira umuntu kugusengera nawe ati banza utange Isaka wawe, cyangwa utange ituro rishinganisha ibyawe, cyangwa ngo rihumanura ibyawe n'ibindi n'ibindi. Ubwo akaba yiboneye amaramuko, ejo ugasanga yateye imbere ngo ni imigisha y'Imana, nawe ugategereza ugaheba. Nyamara ayo watanze wayaha umukene, ukayafashisha abarwayi, impumyi, abapfakazi, bakagusabira umugisha kandi ukanawuhabwa. Wanashyigikira umurimo w'Imana. Rega washyigikira n'umurimo w'Imana mu buryo bugirira umumaro abantu benshi, Imana ikaguha umugisha. Ubu se nk'ubu ngubu dushyigikiye uyu murimo w'Imana ugagera ku bantu benshi, Imana ntiyaguha umugisha? Bibiliya ikomeza ivuga ngo ariko bene abo iteka baciriweho uhereye kera ntirizatinda, no kurimbuka kwabo ntiguhunikira. Abo ni abigisha b'ibinyoma. Satani ati aho ntimuzatume bahasoma, nanjye nkakubwira ngo ntuzemere ko bagushuka. Icyanditswe cya 3 ni iki ngiki cyo mu rwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Abatesalonike ibice byaho 2 umurongo wa 1 kugeza kuri 12. Iki cyanditswe nta makuru tuvuga kitarimo. Nicyo iyo dutangira tuvuga ngo wadukurikirana ku rubuga nkoranyambaga rwa Bibiliya _2_Abatesalonike. Ni iki ngiki. Iki cyanditswe mucyiteho kandi mucyitondere, muzagisome neza mwitonze, muzagikuramo ibintu byinshi cyane. Umurongo waho w'9 haravuga ngo kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani, gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Abashaka ibitangaza rero mumenye ko Satani abishoboye. Mwitonde kwirukankira aho mubyumvise, mwibuke ko abakonikoni ba Farawo nabo bahinduye inzoka inkoni. Uze kubireba mu gitabo cyo Kuva ibice byaho 4. Umurongo w'10 hakavuga ngo n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Bigaragara ko abanze gukunda ukuri bakanga gukizwa, kubashuka biroroshye. Niyo mpamvu babahanurira imigisha, ibitangaza bitandukanye, bakabibakorera rwose. Ibyo bigatuma batihana, bakarushaho gukora ibyaha uko bishakiye. Umurongo wa 11 hakavuga ngo nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma.
ku murongo waho wa 12. Umurongo waho wa 12 haravuga ngo kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka. Bigaragara ko iyi Imana ikuburiye ukanga kuyumvira, ntiwizere iby'ukuri, ukanga kuva mu byaha n'ibindi irakureka bakakubeshya ukazarimbuka. Reka nkwibire ibanga utaruzi. Imana yo mu ijuru iravuga, ikora ibitangaza bitandukanye rwose, ikaduha n'amasezerano atandukanye. Kandi nubwo hariho abahanuzi benshi b'ibinyoma n'abakozi ba Satani benshi bakora ibitangaza, haracyariho n'abahanuzi tukiyobowe n'umwuka w'Imana, nabo igikoresha ibitangaza koko. Niba rero umuhanuzi aguhanuriye ibitangaza n'imigisha, dore ko utamenya niba ari uw'ukuri cyangwa ari uw'ibinyoma, wikwihutira gusimbukira hejuru uvuga amena. Banza wisuzume muri wowe urebe niba bigukwiriye. Nusanga ubugingo bwawe ari buzima, uhagaze nk'uko Imana ishaka, uvuge ngo amena. Ahasigaye utegereze niba ari ibiturutse ku Mana bizasohora, nibiba ari ibinyoma biturutse mu marangamutima y'umuhanuzi, amaso azahera mu kirere. Niba kandi utameze nk'uko Imana ishaka, nyamara bakaguhanurira iyo migisha, bakagukorera ibitangaza bitandukanye, aho kwishima ahubwo uzarire cyane, kuko hari igihe waba warananiwe kumvira Imana yarakuburiye kuva mu byaha, ukanga kumvira ikakureka bakagushuka, kuko n'ubundi uri uwo kurimbuka. Ikakureka bakagushuka, bakabaha amasezerano y'ubugingo buhoraho n'ibindi, kandi uri uwo kurimbuka. Muze gusubiramo neza umurongo wa 11 n'uwa 12 wo muri kino cyanditswe cyo mu Batesalonike. Ni byinshi cyane twavuga, reka dusubikire hano, tuzagaruka tubasobanurira ku bindi byanditswe Satani yabwiye abadayimoni kubuza abantu kubisoma. Ahangaha ni naho natwe dusubikiye amakuru yacu y'uyu munsi. Ariko mbere yuko dutandukana, reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize. Guverinoma yo mu ijuru yongeye gutangaza ko ikomeje kubabazwa n'urupfu rw'abana b'abantu banze kuyumvira, bakaba bagiye kurimbuka. Kuzimu naho haracyakomeje umugambi wo kuyobya no kujijisha benshi. Twabagejejeho kandi n'ikiganiro Menya kandi usobanukirwe, aho twavuze kuri bimwe mu byanditswe Satani yabwiye abadayimoni kubuza abantu kubisoma. Reka dushimire Mwuka Wera waduteguriye aya makuru, dushimire mwebwe mwese mwaduteze yombi, dushimire namwe mwiteguye guhindurwa n'iyi miburo. Reka tubibutse ko aya makuru mwayateguriwe na Mwuka Wera. Wo mwumvaga kuri mikoro ninjye Iyakaremye Claude. Muhorane amahoro y'Imana. Shalom shalom. Nongere mbibutse yuko ubu ari ubutumwa Imana yatanze ku bahanuzi b'ibinyoma, abigisha bishakira ndamu, ndetse n'abayobozi b'amadini bamwe na bamwe bafite impano za Satani zo gukora ibitangaza, ariko abantu bakaba batabizi. Ahangaha rero ntumuze kubifata nk'amakuru cyangwa ngo mubifate nk'ibisanzwe. Sindi umunyamakuru nk'uko nagiye mbisobanura cyane, ahubwo n'ubutumwa Imana yashimye ko tubutambutsa muri ubwo buryo. Wowe rero wabashije kubwumva, kumva hari ikigufashije, kumva hari icyo ukuyemo, kumva hari icyo umenye, menyesha n'abandi bagenzi bawe babashe gusobanukirwa.